des droits de l'homme. Ils ont fait le don de leur personne, les pavés des rues comme dernier rempart de leur sang. Ils ont écrit l'histoire au nom des droits de l'homme. Les idoles un jour se déboulonnent, libérer l'esclave de son champ de coton et les femmes de toute soumission. Partout la liberté affronte les forces du mal, mais rien n'est plus fragile qu'un idéal. Quand le poète écrit ce qui lui passe par le cœur, l'amour n'a plus de religion ni de couleur. Au nom des droits de l'homme, les prisons en jardin se transforme, mais si nos espoirs sont au creux de la vague, fleuriront d'autres printemps de Prague. Amateka navuga ngo iyo abahizwe batarashobora kwiyongera amateka yabo, inkuru y'umuhigo izakomeza izakomeza isingiza abahigaga, izakomeza ibe ihame. Yes. Icya kabiri ni uko amateka ni ikinyoma abenshi bemeye nk'ukuri. Urumva dushobora kuvuga tuti genda gutya na gutya na gutya na gutya tukabyemera gutyo, ariko mu by'ukuri atariko byagenze. Ibyo ngibyo ntabwo mbizi, nubwo ntatangikanye n'isegura, ibi simbizi. Partout la liberté affronte les forces du mal, mais rien n'est plus fragile qu'un idéal. Quand le poète écrit ce qui lui passe par le cœur, l'amour n'a plus de religion ni de couleur. Au nom des droits de l'homme, battons-nous face à la bête immonde qui rappelle encore et de triste mémoire les images de nuit et brouillard. Au nom des droits de l'homme, un seul cri soulève des millions d'hommes au-delà des mots et des statues de pierre. Nous savons ce qu'il nous reste à faire, nous unir tous autant que nous sommes, pour s'aimer au nom des droits de l'homme. Uyu muhanzi Erico Marcia ati au nom des droits de l'homme, ni ukuvuga ngo mu izina ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ati hari byinshi byinshi bikenewe kugerwaho kugira ngo turimbure ayo mabuye y'urusitariro, twigizeyo icyo gitugu gitsikamira uburenganzira bwa muntu. Atariko muri ibyo byose kugira ngo bigerweho, ati kugira ngo twigize icyo gitugu, ati ikintu kimwe cy'ingenzi, kwishyira hamwe kugira ngo bigende gute, kugira ngo dukundane kandi twubahane, buri muntu tumwubahe ukwari.
ni ikintu rero gikomeye mu muri sosiyete nyarwanda, kuko kugeza ubu ngubu ibyo nibyo bibura kugira ngo abantu nyine bikize icyo gitugu. Hanyuma nabo umuntu yibeshya yuko bishyize hamwe baka ngo bikize icyo gitugu, ugasanga ahubwo barabikora ku nyungu zabo, bamara kugera ku butegetsi ibintu bigahinduka nk'uko byahoze imbere. Reka noneho muri iki kiganiro rero ukuri kukuri kwa Repubulika kuva yashingwa kugeza aya magingo, reka twongere tugaruke mu kiganiro cyacu uko mbyumva byumvute nyine turebe uko kuri kukuri kwa Repubulika kwihagaze kuva yashingwa kugeza amagingo aya. Turabageza igice cya kabiri, muri iki gice cya kabiri turacyari kumwe na Gasana Didasi, Marie Claire Mukamujye mu mukobwa mbonye umutwa, Andre Kazigaba, Amiel Nkuriza nange Tarcisse Mane. Reka mbere yuko dukomeza igice cya kabiri tubanze twifashishe iyo ndirimbo ya Juste Mugabo, Juste atubwira ati ndayoboza ku idembe, ndayoboza ku idembe. Rero nanjye wowe munyarwanda aho uri hose ko dushaka ibyo byiza, ariko mukaba mwarabyikubiye mwebwe mwageze ku butegetsi, mwebwe muri ku butegetsi twabigeraho gute? Ati mfasha nanjye, twahinganye imigende, twavukiye ahantu hamwe, ariko ubu ngubu nta nubwo ucyuye indeba irihumye, urasenyera abantu uko wishakiye, kandi nawe uzi ahantu wahoze, urabuza abantu kwihingira ibyo bahingaga, kandi uzi aho wakomotse, aho uturuka. Ese ubwo koko niyo Repubulika? Reka tubanze twifashishe ako karirimbo ndayoboza kwidembe. Nyuma y'ako karirimbo turakomeza igice cya kabiri cyo uko mbyumva ubyumva uti.
Ya, reka rero tugaruke mu kiganiro cyacu. Ikiganiro cyacu ni Repubulika, turashaka kureba ese yari ikenewe, ese uko yagiyeho, izo mpurirane Mukamugema tubwiye zagize izihe ngaruka, ese twayigezemo, twabonye yuko ari ikintu kureba inyungu rusange z'abaturage. Reka noneho mbaze Kazigaba. Kazigaba, wadukurikiye umva yuko wowe uvuka muri kariya gace mbonye umutwa yakubitiwemo, akaba ari byo bivuga yuko yabaye intandaro y'iyo revolution. Nkanjye simvuka muri ako gace, nkawe uhavuka wenda icyo gihe nawe ntiwari uriho. Nkatwe twebwe rero ubu tutavuka muri ako gace ka bica mu mpaka ko ka akunga ko k'igitarama nyine, twebwe ni ukuvuga yuko revolution ntabwo yaturebaga, nta nubwo itureba. Hari ikindi kintu wowe ubyumvaho Kazigaba, ibyo bintu byabaye ko nta handi batubwira uko mutundi duce tw'igihugu nta kintu batubwira uko byaba byifashe? Wowe ubifata gute, ubyumva gute iyo batuha nk'ayo mateka tukavuga tuti iyo revolution ikomoka aho ngaho, igitarama ikomoka aho ngaho kwa bica mu mpaka? Urakoze Tarsisi, nanjye gusa bagenzi banjye turi kumwe mu kiganiro, kandi nongera no gushimira abanyarwanda bose badukurikiye. Nibyo koko, ivuko ku ivuko ni hariya mu by'Imana, aho bivugwa ko kandi nabyo si ukuvugwa gusa, hafi yaho Perezida wa mbere wa Repubulika ya mbere y'agateganyo y'u Rwanda yakubitiwe, nyakwigendera mbonye umutwa. Mu by'ukuri rero ntaragera aho ngaho, nagira ngo nse kuba mpavuka byampaye amahirwe menshi yo kugira ibyo mbaza, kandi kuko mbihuza n'ibyo nabonaga nsanga biri mu kuri. Mbere na mbere, nagira ngo mbanze nsobanurire abatwumva ko jye mubo nashoboye kubaza kandi bishobora kuba biri mu kuri, nuko Rudahigwa nubwo yari yatangiye guhindura ibintu, ariko mu by'ukuri nuko yari yarabashije kugera mu Bubiligi, abona umwami w'Ububiligi ategeka n'abaturage uko bameze, adashaka guhindura ibintu, araba asa nk'ubaye civilize. Ariko bamwe mu batware be no mu bagaragu be basa nk'abatabimukundira, ku buryo ndetse ahubwo bashobora kuba bari mu mugambi wo kumuhitana. Bivugwa ko agiye ni Burundi akagwayo, bagarutse kubibwira umwamikazi ngo arishima, aravuga ati ese noneho yemeye kunywa? Kuko ubundi nk'uko mubizi mu mico ya Kinyarwanda, nta mwami w'u Rwanda wigeze atanga akuzi. Umwami ngo ntiyamereraga uruvi ku ngoma, ahubwo bakoraga uko bashoboye bakamwanzuranya akiri igikwerere agatanga, nuko ngo bamuhaga ibyangwa mu mata ku buryo aryama agasinzira, nibyo bitaga gutanga. Rero bakaba ko bamunywesheje. Rudahigwa rero we yari yarabyanze ku buryo ngo byateye ikibazo ibwami, yari amaze gukura badashaka ko akomeza, kandi nta mwana yagiraga, ariko biba ngombwa ko avaho kuko yaratangiye guhindura ibintu bimwe na bimwe, ku buryo rero kugambanirwa kwe ntabwo ari abazungu bashobora kuba barabikoze bonyine, ariko ikidashidikanywaho ni uko yishwe, ariko yicwa hari abagaragu be n'abatware be babifitemo uruhare kuko batamwifuzaga. Ari nacyo cyatumye bamwe mu baturage ahubwo ba rubanda rugufi aribo bagize ikibazo, bashaka no gutera amahane, ariko birangira nyine barushijwe imbaraga kuko ingabo z'umwami nta mbaraga zari zigifite, Ababiligi bazirushije imbaraga. Ariko gupfa kwe harimo bamwe mu batware be n'abazungu babikoze, no kumuhindura rero kugira ngo amaze gutanga kugira ngo gushaka umusimbura, nabyo byajemo ibibazo. Abiru ntibari bagifite ijambo bubonye, n'ahubwo abazungu nabo bari bafitemo ijambo, ku buryo abantu benshi abiru bashakaga batabayebo, cyane ko Rudahigwa atari yarabyaye. Biza rero abazungu baza gusa nk'abiyemboza,
kubira kuko bavuga ko ngo na Alex Kagame nawe yari abiru bashakaga power umwami ariko biza kurangira bashyizeho Kigeli. Kigeli rero mu byukuri abazungu bamukizeho kuko babonaga ari civilisé ari basa nkaho ari bamuteye kuko ubundi nta nubwo yagombaga kujyaho kuko ntabwo ari wabiru bashakaga nawe kujya hasa nk'uwagambaniye abiru. Agiyeho rero yashatse kugira ngo agarure bya bindi mukuru we yari marwanya byo kugira ngo akomeze yitwe umwami. Icyo abazungu bamubonaga po yabaye nkubahinduka aza noneho ari umwami ariko ari umwami ushaka gukora nk'ibyo basekuruza bakose apana mu murongo wa Rudahigwa. Ibyo nibyo byatumye rero hatangira imvururu atangira kwicisha abantu kuko Kigeli kijyaho yahise atanga itegeko ryo kwica abantu hari abantu bapfuye yagiyeho rwose niho abitwa ba pole biciwe abitwa ba Mugaruivu bari abacuruzi b'igitarama niho babenzinge batangiye kubonera abantu niho yagiye gutwikira abitwa abanyora aho ngaho ikirengeri batangira kwica neno abahutu bari bamaze kugaragara mu nzego cyangwa bamaze kubasivirize cyangwa ari abakungu bafite ijambo mu baturage batangira no kwica noneho abo batutsi nabo bari bamaze kuba sosiya bamaze kuba abantu mu bande bamaze kubona ko ibintu bikwiye guhinduka ho uwari umutware wa Nyanza bamujyanye kiwe kuko atumvaga ibintu barimo nawe yarashyigikiye ko ibintu bihinduka. Benzinge rero n'abandi batware bamwe bari bakomeye nubwo Benzinge yari umusushef bashatse kugira bakomeje iyo ako kajagari ko kugira ngo bakomeze barenganye abaturage cyane ko ari nabo bari bafite ingabo. Mwibuke ko ingabo zari z'umwami nibo babikaga amacumu nta muturage wabikaga ibikoresho by'intambara byose byabaga biri ibwami cyangwa ku mutware. Naho mwumvise Benzinge yavuze ko iwe abazungu bagiye kureba iwe basanze hari abantu ngo babategereje ariko ngo babihisha munsi y'urugo. Ibyo ndumva yarabyivugiye. Ibintu by'ibikoresho by'intambara byose n'ingabo byose byari iby'abantu. Ntabwo rero abantu bitwa abahutu bashoboraga gutera imyivumbagatanyo cyangwa kugira uwo bagambanira badafite ingabo badafite n'ubushobozi. Ndavuga abo barideri b'abahutu bicyo bakoraga bashakaga impinduka mu mahoro ariko bagenda babangamira barishwe. Ngarutse rero ngeze kuri Mbonyumutwa nawe yatezwe igico ashaka kwicwa. Ntabwo kwari ukumukubita ngo kubera wenda ko bahuye bagatongana oya, ahubwo yari yagambaniwe agomba kwicwa. Ibyo urabyemera se cyangwa uretse ko tubisoma mu kamugema waravuga ati baramukubise ariko ibyo kwicwa ahubwo Kabanda wabivuga ko ari abari hariya aho yayoboraga kundiza nibo bavugaga ko bamenye ko hari umugambi wo kumwica hariyaho ikigaragara ngo byari urugomo bamukoreye gusa. Ariko abanyarwanda ibyo niza propaganda z'abanyarwanda batashobotse. Wese ujya gutega umutware ukwanza wabwiwe n'icyo aho yagiye ku buryo abasore batavuka hariya bamwe bavuka Inyanza abandi bavuka ku ntenya aho bita ku Mugina w'Imvuzo abandi bavuka mu Kabagari baza guhurira gute ku muhanda w'Ibukomero bava he bajya he kujya gutega umuntu bari bavuye mu kahe kazi kugira ngo bajye gutega umutware ukundiza umushefu ukundiza urugomo se ikitwa urugomo niki. Ibyo ngibyo nicyo kintu nyine tugomba ku ntago tubitinda kuko nta bandi bahamya dufite cyane buriya byari kuba nka byiza tubonye nk'abantu babo nko mu bitabo by'abapadiri buretse gato akazi gabo kuko ni très important ni ikintu gikomeye cyane tukamenya nko mu bitabo bandikaga Lodier ni igitabo bandikamo buri munsi ibyabaye ku musozi ibyabaye mu karere tukamenya nk'uriya mupadiri wohereje umuntu ku igare ngo aze kubwira Padiri Marara ngo nagaruke baramushaka hanyuma insoresore zikanyura ku ruhande zikajya gutangatanga Mbonyumutwa handitswe nk'ibiki. Ese mu zindi paruwasi zegeranye handitswe nk'ibiki? Nk'ibyo bintu tubibonye nabyo biduha ikindi kintu tukamenya niba yari
urugomo rusanzwe kugira ngo bamucecekeshe cyangwa hari na gahunda yo kugira ngo bamwice burundu mu mateka nuko ngo gucukumbura urakoze Tarcisse abantu bakwiye gusobanukirwa ibintu byari birimo bibera hariya ntekereza ko mbonye umutwa kuva kundiza agatumwa igitarama no kumutware we kujya gushaka kureba gutangaza raporo kandi bitari biteganyijwe bikaza kuba uruhurirane rwabo rw'izo nsoresore zidatuye mu gace kamwe kandi zose zisanga mu bagaragu b'ibwami mu ngabo z'ibwami bamutegeye ahantu hiherereye mu ishyamba ry'inzitane kuko ahantu bamutegeye hari aho bita Ecole des Humanités Modernes aho bita kwa Kigori hakaba na paruwasi ya Byimana aho hari n'ishuri rya ishuri nderabarezi naryo ry'abafreri mariste we ni ry'abafreri ni ry'ababikira ntaga ni ry'abafreri mariste riba igakurazo hari abiciye abasenyeri irindi ni muri Institut de Lourdes de Mubyimana mu bakobwa Notre Dame de Lourdes ibangikanye na kiliziya ubwo hakaba umuhanda uzamu kujya muri centre ya Byimana hari za traffic pro juste aho inyuma y'iyo paroisse niho iwabo wa President Kagame hanyuma hari umuhanda rero wahuzaga iyo Institut Notre Dame de Byimana na Collège des Humanités Modernes kwa Kigori handi hari mu babikira kwa mushiki wa Habyarimana Dayer Mama Antoinette niba nibuka neza hari ikibuga rero mubyeyi yavuze cy'ibirori cyari cya paruwase kiri hafi nko muri metero 300 uvuye kuri kiliziya iyo gikomeje ugera hafi aho hariya mujya mubona nanone haberaga imikino ariko haberaga imikino ni mu bibuga by'umupira bya Collège des Humanités Modernes ari naho Habyarimana mwabonye yarimo amafoto yagiye agaragara n'ubagaragara asangira byeri na Kayibanda bareba kuko ho hari hanini hisanzuye ari amafoto basangira ikirahuro cya byeri ni naho ngaho mu Byimana yego ni mu Byimana ariko noneho mu kibuga cy'umupira apana mu kibuga cy'ibirori mu kibuga cy'umupira impande rwa paruwase na Notre Dame de Lourdes mu Byimana noneho mu kibuga cy'umupira aho basangiriye kare agacupa ni ku ruhande rwa Collège des Humanités Modernes aho bita kwa Kigori aho ngaho niho ugiye kuhagera niho mbonye umutwa yategewe ni hari amayira abiri hari akayira gahita kazamuka kajya ku mashuri kwa Kigori hari n'akayira gakomeza umuhanda ukomeza ugahinguka kuri kaburimbo iriya nini y'umuhanda ujya i Butare Kigali Butare noneho hasi hari ikirombe icyo kirombe none hakaba akantu kagahanda kambuka igishanga kahinguka ikirengere hakurya aho hantu rero hirya mu kirombe no kuvuga ni aho bacukurukaga amabuye y'agaciro za gasegereti n'ibindi oya ni kirombe cy'ikibumba ry'amatafari n'amategura buri gihe rero akenshi ahantu hari ibumba ry'amatafari n'amategura hafi yaho hakunda kuba hari ibumba ry'inkono ry'abatwa hafi yako gashyamba aho bamukubitiye aho bamutegeye ubundi ni nzira nyabagendwa ari nzira nyabagendwa y'abantu bajya mu misa kuri paruwase niki aho bamutegeye rero hafi aho niho hari ikirombe cy'ibumba ry'inkono ry'abatwa niho abatwa bakuraga ibumba hariya muri kare agace hari umuryango w'abatwa munini ni naho uriya musaza witwa Rujindira hagira umuryango nubwo yabaga ku ntenyo ni musambira ariko hagira umuryango hari umutwa rero witwaga Mbishibishi wari ufite n'abahungu babiri b'abasore niwe wakijije rero niwe ngu iryo zina twumvise
Exactly. Ubwo yaratuye atuye umubajije Monica Monica guverineri yamukubwira ndi kuko ni nko muri 300 metre uvu no nko muri 500 metre nko mu metro 500 kuki uvuze Monica ku umutwakazi waho uze Monica kubera ko ari umuturanyi kuko abazi ni muto arabazi aho ngabo uwo musaza witwa Bitorwa yarashaje ariko akagira undi murumuna witwa Gakamonyo aracyariho muri abo bahungu babiri rero bafatanyije na papa wabo witwa Mbishibishi nibo bari baherejeje gukura ibumba ni nabo bamuruye abo bakarekezi bibonye gutwa izo ntago ari insoresore ni ingabo zibwa ariko kuki ntimugapfobye ibintu ntago mbipfobye mujye mudukosora njyewe mfite abantu benshi bavuga ko ari insoresore abandi bakavuga ni wowe uvuze ko ari ingabo z'ibwami nko mu bitabo byose nsoma bavuga insoresore iyo bajya kuvuga insoresore ubanza kureba babyanditse n'impamvu babyanditse ni uburyo bwo gupfobya nakubwiye ko abo bari abasore batavuka hamwe badakora akazi kamwe kandi badakomoka hamwe bari bahuriye aho ngaho hamwe kuri uwo munsi kandi ahantu habi cyane ho gutegera nyine mu ishyamba bagiye gutega umuntu umwe ahubwo iyo atagira iyo ataza kuba ari kumwe n'umudamu we n'abana ntabana bari bari kumwe bari yari kumwe namwishwa umwe bana mu gitabo niko bishobora wari hafi cyane mu kirombe cy'ibumba ibumba ry'inkono niwe wamutabaye none n'abahungu be babiri uwitwa Bitorwa wamaze gupfa n'uwitwa Kamonyo waracyariho bashoboye gutabaza na wa mama aratabaza ariko none Mbishishi niwe washoboye gutabara mbonye umutwa bituma abari baje kumutega kumwica batagishoboye kumwica yirwanyeho ariko icyari kigamijwe kwari kumuhitana kuko barimo bica abantu ntago mbonye umutwa yaraje kugira ngo bamukange ntago kumukanga bashobora kumukangira iwe bashobora kugira ukundi ntago bagomba kuza kumutegera ahantu mu ishyamba ahantu adashobora gutabaza hatari hafi y'urugo n'iryo shuri rya Humanité Moderne riri hejuru nanone mu ishyamba hafi ya primaire rye niho nize akuri adashobora gutabaza izi ni ukuvuga ngo ingo z'abaturage byibuze ziri mu kilometero cyangwa kilometero n'igice none gusa rero ku ngingo kazigaba none usubize ikibazo cyanjye ya nihuta rero kugira ngo nsubize ikibazo cyawe no kuvuga ngo ibyo bibaye bitabaye atashoboye kwicwa have ikibazo araba ngo bamukubise urushyingo rurirangira ibyo nabyo ntabwo ari byo ibyo ngibyo nabyo ni ugukabya inkuru ariko rero icyo urujijo ruveho ntabwo yatezwe n'insoresore yatezwe n'abakisi ba nabi n'ingabo z'ibwami zashakaga kumwica kuko barimo bica abantu icyo gisobanuke none asubiza ikibazo cyanjye kuko hari n'abazakubaza bati izo ngabo z'ibwami ko hari ingabo amazina y'ingabo nyinshi watubwira izo ngabo kuko kugeza ubu ngubu ni amayobera kuri twebwe rega b'iki gihe Andre Kazigaba abo basaza banga kuza kutubwira ibintu nicyo kibazo kubera ko Karekezi n'ubundi Karekezi ataravuga ko bamukubise ntawemeraga ko yakubiswe bavugaga ko ari ukubeshya ari amagambo abantu bashyizeho ngaho ngo ntawigeze amukoraho ariko uyu munsi nujya no kureba umunyamakuru wagiye guha interview uriya musaza uze gukurikirana uraza gusanga ari mu kaga kandi akaga arimo gashobora kuba gafite n'inkomoko no kuri iriya interview yahaye uriya musaza wibuke ko byarinze bigera ejo bundi abyiyemerera nta muntu wemera ko mbonye umutwe yakubiswe dukomeza rero nagira ngo nkomeze vuga nti mu by'ukuri Kayibanda we yari ari mu kazi gasanzwe n'abandi bashaka impinduka ubwo Kigeli yagiyeho ariko Kigeli nibyo tubwirwa kuko ni imbere y'ivuka ryacu gato aza kugirana ikibazo noneho n'abazungu ibyo bamubonagamo si byo yarajemo bashaka uburyo nawe
bashaka kubyo bategekeramo na waki akasa nk'uwi revoluta kabyanga aza kubona none ibyo yahangaga abantu be batangiye kubashyira mu nkiko ahubwo kwa inkiko z'Inyanza inkiko z'Kigali urwa hariya ku ntenyo aho bita ku nkambi zari zitangiye gukora ba bantu be babatware be barimo biyenza ku baturage banica abantu batangiye gucirwa imanza biza kuba ngombwa ko ngo asaba kujya ngo muri independence ya Congo ariko resident ngo arabimwangira abimwangiye bashaka kuba batarumvikanye ashaka uko agenda ajyayo kugerayo rero ntiyagaruka ariko agenda bari baramaze gushyiraho ya nama idasanzwe y'igihugu yarimo abahutu abatutsi ngira ngo ariko noneho icungwa n'abazungu ari bo bayirebera hafi agire ratagarutse biba ngombwa ko uwo bari bagize premier ministre Kigeri yagiyeho ntibamureka ngo bamwamuganje ahubwo bamuha premier ministre nka Kayibanda icyo gihe rero noneho basabye ko bava mu bintu by'ubwami ahubwo bagashyiraho repubulika ibyo Mukamujyama yabitubwiye uko Kayibanda yagiye kubisaba subiza none ikibazo cyanjye rero nkavuga navuze nti nakubajije ikibazo mwebwe mukomoka hariya Mukamujyama kuba tubwira biriya nuko nyine byumvikana icyambere umubyeyi we hanyuma noneho nakomoka muri ako gace ariko abo aravuga ati ibyonzi ibyo nakurikiye ibyo numvise nuko byagenze tukibaza tuti mutundi duce ko nta kintu dufite kuri ayo mateka ese ko byagenze gute muri icyo gihe bari bamaje abo bita ingabo z'umwami bari bamaje bashatse kwica mbonye umutwa abandi bakavuga bati ni sore sore bakajya no ku ibindi bikavuga yuko mu gace ka Ruhengeri naho uriya mugabo Mukamujyama yari yamutubwiye bica mu mpaka nawe bavuze yuko yapfuye none humurirukaka muri ako urabona ni uduce tubiri twegeranye ariko none ngiye nkibaza nti nkawe twebwe ntago turi muri icyo gihe na Mukamujyama yavuze yuko ibyazi aravutubwira ibyo yabonye ibyo yumvise ibyo yagize mutundi duce cyangugu igisaka hari yaza kibungo mu mutara byumba ya ruguru nk'ibyo bintu wowe ntacyo bikubwira iyo bavuze iyo tuvuze kuri ibyo repubulika tukavuga kuri Dominico tukavuga n'uruherekano ukuntu repubulika yagezweho ni ukuvuga repubulika rero ireba mwebwe muri kare ya gace n'ababica mu mpaka twebwe ntabwo tureba ubivugaho iki nkawe reka nuko ari abo bavugwa ariko abaturage n'abatware cyangwa se abantu bari bamaze kwemera ko ibintu biba byashobora byahinduka mu gihugu bose bari babangamiwe ikibikubwira ni iki ko ikibikubwira ni iki ko mutundi duce ntaho bivugwa imvururu zirahari biranditse hari byanditse banahugiye ni Burundi baragenda byanditse hehe uravuga ko byanditse hehe wenda nuko ntashoboye kuba na mfite nifashishije ibitabo bitatu reka nabo nashatse kugira ngo tuganire kuri ibyo bibazo NV ko Rwanda ni cya Musenyeri André Perode abivugaho rwose akavuga nibyo ibyo byabaye kuri mbonye umutwa ariko nta n'ahandi mutundi duca avuga namba hanyuma noneho nicyo cya Ideal des Pionniers les hommes qui ont fait la différence cya Pierre Céleste Kabanda hanyuma nkaba narifashije ariko we ntago avuga kuri ibyo byantuza ku bwami na bya abikomozaho gatoya ariko cyane we yibanda kuri kubyerekeranye na revolution nyayo ntago ibyo bya transition ntago bivugaho cyane ni igitabo cya Donna Murego la révolution rwandaise de 59 à 62 essai d'interprétation ni teze yakoreye mu Inove muri institut de sciences politiques et sociales aho hose rero nicyo kibazo nibaza nyine ntago baduha incamake yukundi mu kindi gihe mutundi turere tw'u Rwanda ikintu byifashe ese ikibazo cyo uko rubanda nayo wenda yahohoterwaga byari bimeze gute ese abo bantu bo
reka tujye tubivuga no mu mazina yabyo mumbabarire muri kariya gace mwebwe mwari mufite nizo za missione missione niho zazishingiye bavugaga yuko abo bantu wenda ariwo muzi yo kugira ngo ibintu bihinduke cyangwa ibyo bashaka ko bigerwaho ari aho ngaho babihera abandi rero ntacyo byari bivuze ntabwo aricyo bishaka kuvuga Tarsisi kuko n'ahandi bari babangamiwe kandi bari mu bibazo hari nk'abantu abantu bari batangiye kwicwa ibutare hari abantu bari batangiye kwicwa cyangugu hari abantu bari batangiye kwicwa mu byumba no kuvuga ngo abanyarwanda bose nubwo abandika bahera hariya hafi igitarama kuko ariho hari abantu babari de impande zose z'igihugu ibintu byari bimeze nabi no kuvuga ngo nubwo bavuga ngo revolution ngo ikomoka igitarama ntabwo ikomoka igitarama kuko yari y'abanyarwanda bose abanyarwanda bose ntabwo bari borohewe kandi bigaragarira kuri ibyo bitaba abantu bagiye bandika nta na hamwe bavuga ko hari agace kari gatuje cyangwa agace katashakaga impinduka nkomeza rero kugira ngo wenda kugira ngo nanzure nuko abashaka gusoma basoma ibyo bitabo ariko bakajya bagerageza no gushyira mu bwenge bwabo hari nkaho banditsi bagenda bakandika ukabona banditse ijambo nk'iyo bavuze ngo insoresore wibaza insoresore aho zitumujigitse ntago icyo kintu yakemera kuva ngo insoresore si abanyeshuri si abashumba bari baragiye si abana asanze ku mugezi ni abantu baturutse impande n'impande bateze umuntu ntago wasobanura uburyo ari insoresore zigomba gutega umuntu ngo zari byari urugomo ibyo ntago byitwa urugomo urewe naho bamutegeye ntago wabyita urugomo ahubwo n'undi mugambi wari wateguye utarabashije kugerwaho ariko ni umugambi wo kumuhitana wari wateguwe ntekereza rero ko mu by'ukuri n'abadashaka ko mbonye umutwa avugwa nka perezida wa repubulika ya mbere yabaye perezida wa repubulika ya mbere ntawe ushobora kubihakana ni amateka uko yamubaye uko yabikoresheje icyo ni ikindi ariko le fait solant ni ukuvuga ibimenyetso y'uko yabaye perezida wa repubulika ya mbere nta n'umwe ufite ikintu yavuga ngo ntiyabihakane ntibishoboka icyo gihe hari benshi batabyemera rero kubera impamvu zabo ariko nagira ngo nibwo igitabo nagira ngo abantu bazasome bazasome icyo witwa Dr. Philippe Innocent Nsengimana cyanditseho ngo le leçon à tirer dans l'exercice du pouvoir judiciaire par l'autorité coloniale novembre 1959 avril 1963 uzarebe muzabonamo imanza zaciwe n'abantu zaciriwe n'ibyo babaga bakoze uzasangamo abantu bose no muri Kigali hari imanza zahabereye zaciraga abanyabyaha babatware za ngabo z'ibwami zabaga zakoze amarorerwa nizo zarimo ziri mu nkiko ari naho Benzingi yavuze ngo babahaye ngo amnesty repubulika maze aho ntibaretse ngo bagome bafungwe ahubwo abazungu babahaye amnesty barabafungura orse fo baratorotse baturutse amagereza reka rero tubandanye wa mugani w'umurundi reka tubandanye kuko turagize none se Kaziga Andre twumvishe icyari kigambiriwe yuko ari ukugira ngo bibe ubutegetsi bureba inyungu za rubanda ese tuhere kuri mbonye umutwa tuvuge yuko yabaye navuga yakoze iyo transition sinzi kuvuga ntago mu kinyarwanda ndimo kubona iyo nzibacyuho yakoze agahe k'inzibacyuho ntago ashobora no kubazwa bila ntago ashobora kubaza ngo wageze ku cyokore yabazwa ati wabigenze gute kugira ngo bigerweho hanyuma uhe abandi inshyimbo bakomeze ibyo ngibyo Mukamugema yabitubwiye uko byagenze kandi nta mvuru zabayemo nawe yashoboraga no kwikomeza kuko abazungu uwo bashimye yashoboraga gukomeza ariko siko yabikoze yatanze inshyimbo ye inkoni ye mbonye Kayibanda arakomeza ku bwa Kayibanda ngo niwe wagombye kuba ashyira mu bikorwa
ubwo butegetsi bureba inyungu za rubanda reka noneho niho tugeze rero ubwo butegetsi bureba inyungu za rubanda kazigaba ku wamusimbuye ku wasimbuye mbonye umutwa urabona izo nyungu za rubanda zara sigasiwe niba zitarasigasiwe niki cyabikomye mu nkokora ese twavuga yuko hara intambwe yari yatewe wenda ibintu bigasubira inyuma je ntekereza ko kandi ndahamya ko mu byukuri byari byabaye ku nyungu za rubanda kuko urebye amahoro cyangwa se ubwisanzure abanyarwanda bari bafite byari bihagije byakomwe mu nkokora rero kuko ntago Kayibanda yashoboye gusoza neza hajyaho Repubulika nigena niti ya gatatu nubwo hari benshi bayiti ya kabiri nayo yakoze ibishoboye turaza kuyivuga reka tubanze tuvuge kuri Repubulika Kayibanda afashe inshyimbo urabona yakoze ibyo yagombaga gukora je ku bwanje uko mbibona nuko mbyumva Kayibanda ntacyo atakoze kuko yaharaniye impinduka buriya we n'abagenzi be bakoze akazi abanyarwanda tudaha agaciro ari nayo mpamvu ndavuga cyane cyane b'abahutu buriya iyo ntabwo turimo kureba abahutu cyangwa abatwa batutsi turareba abanyarwanda ubu ngubu nonce mu ijambo gye ngakomeza yakoreraga abanyarwanda bose ariko noneho yagize imbogamizi kuko akijya ku butegetsi hahise hatangira umutwe w'inyeshyamba cyangwa se umutwe w'abantu bashaka batamushakaga bashingiye ku muryango witwa ubwoko bw'abahutu batangira gutera igihugu ntibatuma rero bashingiye ku bwoko bw'abahutu bari bashingiye ku bwoko bw'abatutsi bavuga ko bashaka guhindura bashaka kugarura ubwami ariko icyo ntabwo ari icyereka nkuce mu ijambo mbabare kazigaba Mukamugema yatubwiye yuko no kubwambonye umutwa abo bantu bari barahunze bajyaga batera kandi akazenguruka ngo hirya no hino mbonye umutwa agarura icyizere mu baturage n'iki byose ntabwo ari bishyashya kuri Kayibanda Kayibanda nibyo yakomeje kuko amezi icyenda mbonye umutwe yamaze byari byatangiye na Kayibanda nibyo yakomeje yewe no kuri leta ya gatatu nibwo byakomeje ariko icyo mvuga nuko hari ku nyungu rusange kuko abanyarwanda bamoko yose cyangwa se b'imiryango yose abahutu abatwa n'abatutsi bari basigaye mu Rwanda bakomeje kubana batojwe kubana bakomeza kubana kandi mu mahoro bubahana ntekereza ko icyabaye nuko bataretse ngo mbonye umutwa bambe Kayibanda yisanzure ategure gahunda ze neza uko byagenze urabona nibwo abantu bari bavuye mu bwami bagiye muri Repubulika cyari ikintu gikomeye kandi we n'abagenzi be bakoze akazi katoroshye kuko barwanyije ubwami ingoma ya cyami icyarimwe n'ingoma y'ubukoroni ariko kazigaba ntago bigeze barwanya ingoma ya cyami kuko Mukamunyema nuko twabibonye habaye inkundura muri Afurika yose ahubwo babyinjiyemo nta ibyo kubirwanya ntago twavuga yuko binjiye mu ntambara yari ihari byo kurwanya imiyobore ibihugu byasigaye biyoborwa n'ubwami muri Afurika ibihugu byasigaye biyoborwa n'ubwami byo iyo nkundura kukitabaye nuko umukoroni yabishakaga ntago ubwami bwavuyeho bubishaka ubwami bwararwanyijwe abantu kuko bwari bubangamiye rubanda bubangamiye abanyarwanda cyane cyane b'abahutu biba ngombwa ko none se kamaramaka yabereye iki niba nta guhangana nta kuburwanya byari biriho no kuvuga ngo habayeho kurwanya ingoma ya cyami babo yari bangamiye abantu ariko bayirwanya pana nibavuga kurwana ntumve mu masasu cyangwa oya ni mu bitekerezo bagaragaza ko bangamiye imiyoborere y'abanyarwanda bangamiye abaturage ikwiye guhinduka ihinduka rero mu mahoro kuko mu byukuri abarwanyaga ubwami nta ngabo bari bafite nta ntwaro bari bafite
bari bitwaje ibitekerezo nicyo ngicyo navuga akabazo kanje kamatsiko kugira ngo mpijambo amiyeri nkuriza na Gasana Didas kuvuga kuti barwanye intambara yo mu bitekerezo kandi bihinduka neza bananatora yo kamana makira ba muri biriya bihe ibintu ko byende byagiye byisukiranya uko mukamujyama nawe yadufashe kubibona kandi koko nanjye niko mbyemera urabona byari bikwiye icyo gihe cy'amatora abanyarwanda ndavuga abanyarwanda muri rusange nta numwe kiri ntuza uretse kubidutsindirira hakabaho iyo kamara mpaka abanyarwanda bari basobanukiwe neza icyo bari ibyo ngibyo byo muri Repubulika nyine byo kuvuga ngo turatora turagera gute ntabwo ari ibintu byisukiranyije bikavangira n'umunyarwanda muri rusange oya nagari byo ntabwo abanyarwanda bose bashobora gusobanukirwa ibintu icyarimwe ariko mu banyarwanda benshi nibura benshi harimo umwe cyangwa babiri cyangwa batatu cyangwa benshi basobanukiwe uretse agatsiko k'abantu bari barize cyane cyane mu maseminari cyangwa mu makoreje y'abazungu rubanda rwa Giseseka nibyo mvuga hirye Kibungo Ruhengeri Gisenyi Ubunyambiri n'ahandi ugize muri rusange abanyarwanda bari rwose ntago ari ibintu baduzanyemo ndetse bikaba byaradusigiye ibindi bisare twari twagasobanukiye uretse abari barize gusa ntago nge nkita gatsiko kuko nkita imirimbanyi za Repubulika ntago nkita gatsiko kandi ntabwo ari ibintu bazaniye rubanda ahubwo rubanda niyo yari ibangamiwe bo nta kibazo bari bafite bo niba bari bagize amahirwe yo kwiga bashoboraga kuyoboka ibwami bakabaho bagatunganirwa ahubwo ibyo bakoze bashaka ko habaho impinduka babikoreraga rubanda kuko rubanda niyo yari ibangamiwe ni ukuvuga nibo babizanye ntago cyari icyifuzo cya rubanda ni cyifuzo cya rubanda kuko mu byukuri iyo umuturage atatse abatuma mugenzi we niba rero bigeze kuwasobanukiwe nabo mbere yo kuba barize cyangwa ikibara abaturage bavuba mu miryango y'abo baturage bazi uko iwabo babayeho nubwo bari bashoboye kwiga cyangwa kugira gutariko bazi ko base bafataga igihe ibwami bazi ko batangaga amaturo bazi ko bakubitwaga ibiboko bazi ko bajyaga guheka gufata igihe bazi ko akarengane barakaze ibyo ngibyo nubwo byageraga kuri rubanda rwose bashoboraga kuvuga bati ibyo mu bitubanireho ariko twikomereze n'ubwami bwacu nk'uko mukamujyama yavugaga bikaba ubwami constitutionnaire mwa makabara aho w'icyubahiro ariko bikagera bakavana icyo kiboko bakavana huko exploitation no kuvuga gukinagaza no gukorera ubuntu bikavaho bikarangira bagakomeza mu bwami ndekereza ko iyo ndahindurwa atagenda ngo agume muri Kongo akagaruka wenda ubu tuba tuvuga indi ntero byashoboraga gukomeza bikaba ari formule itubereye akaba umwami agategekana na ministre w'intebe
biriya bintu bya kamarampaka abanyarwanda bari bageze mu gihe cyo gutora koko bumva icyo bashaka yuko bashaka kuvanaho ubwami yuko bashaka republika urakoze gana Francisse Mana kazi gabana mukurikiye n'umuntu uvuka hariya igitaramaho revolisiyo yatangiye nubwo yavuze ko atari we yatangiriye ariko njyewe nemera ko ari we yatangiriye kubera ko rwa rushyi rwa Karekezi rudakubitwa mbonye umutwa n'ubutwa turikiri muri cyami n'ubwo yarimo niyo hatabaho igihuha cy'ubwo bica mu mpaka nawe yishwe iyo hatabaho icyo gihuha byo biba byose ntabwo oya byambonye umutwe ntabwo ari igihuha ni ukuri kukuri ntabwo repubulika yari kubavuga ni ibintu bikomeye ibyo ngibyo icyo mbivugira si uko uwacu ari igitaramba cyangwa iki ariko nemera ko revolisiyo yatangiye bakimara kumukubita oya ariko abandi bo bavuga ahubwo ko yatangiye mbere y'uko akubitwa ibyo ngibyo ntabwo mbyemera kuko mu bitekerezo yuko ibitekerezo byo guhindura ibintu byari byaratangiye hanyuma noneho biriya biba imbarutso noneho birakiserera mfite referanse ko nagiye nkunda kuganira n'abantu ariya mateka y'iwacu ndavuga y'u Rwanda aranyeteresa cyane nakunze kujyamo nagiye mu nama z'abantu bashaka kugarura ubutambi ndavuga mu gihe cya efuperi inkotanyi izo nama nayo nagiye nganira n'abantu n'abandi bantu bageze kuko byari bitonyeterezo cyane nkunda gutanga referanse kuri data yari yaravutse mu 1930 mu gihe cya Musinga cy'umwami Musinga yambwiye ko repubulika yatangiye igitaramo yari umuntu wabaye uhatswe mu bwami abami b'abasirikare wamuha abami n'abasirikare ubwami yarabumenye kuruhande kuri njyewe ibintu yambwiraga byari bifite ishingiro yaravuze ati iriya revolisiyo y'igitarama kazigabo yabivuze ko bashakaga kwica umuntu bariya bitwa gusoresore ntabwo ari byo nk'uko kazigabo yabivuze ni ingabo z'umwami koko niko yakubwiraga na papa wawe ndasi yambwiye ko ari organizasiyo z'ingabo z'umwami kuko zari zifite imbaraga zari zifite bari bagifite ubutegetsi badashaka ko abahutu bafata ubutegetsi mbonye umutwa yari umuntu ngo ugaragara ko ashaka kugarura ashaka kwimika ubwami bw'abahutu yashakaga kwimika ubwami bw'abahutu niko papa wawe yakubwiye kuri data wawe ati ntabwo abantu bamukubitiye igitarama icyo bamukubitiraga ntabwo ari insoresire bagira ngo bacubye ngo ni umutwe kubera ko yashakaga kwimika ubwami bw'abahutu atazazana ubwami bw'abahutu urumva ni ikindi gitekerezo kubera iki ni uko mbonye umutwe ayo ni amagambo ya data ntabwo ari njye mbonye umutwe niwe muhutu wa mbere wabaye sushefu mu bwami bw'abatutsi ubu niko data yambwiye ati nta wundi muhutu ugaragara mu butegetsi muri za teritwari z'abatutsi kugira ngo ahabwe umusozi nk'uko byitwaga kiriya agabane umusozi kuba rero mbonye umutwe yarahawe ubwami kiriya ubwami bw'umusozi kuyobora umusozi bamwubakamo umuntu yari umuntu wari warize yari umuntu ujijutse noneho abatutsi bakamutinya rero mbareke ko abatutsi bari bafite ubutegetsi icyo gihe bari abantu batigeze bajya kwiga bari abantu ba kera batigeze bamenya amashuri icyo ari cyo bari abantu bitwaga abantu ngo bavukanye imbuto bakaba aribyo bagenderaho gusa noneho babona umuhutu witwa mbonye umutwa
bamugize sushefu atangira kugarura ibintu mu buryo atangira kwerekana ko n'abahutu bashobora kuba barabangamiwe baratsikamiwe none batutsi batangira kumuca agiye gusura umukobwa we Mukamugema Karabaho yiga noneho ubusa umwami ziyobyaniza zimutikira ariya mu gasafariya erega hariya ngitwa muri rugera biguzi bihariya hantu mu by'ukuri biriya kazige n'abantu bashanye umbuye gutwa rwose umuntu wa mbere wari utangiye kwijandika mu butegetsi bwa cyambi ajate ku bwami tumuranye imyaka irenze 300 hafi 400 ubundi pardon amieri ntabwo hari ari muri rugera migozi bahita muri tigita muri tigita cyangwa biringanya nanjye nari kuza kumubaza icyo kibazo kuko rugera migozi niba nibuka ni urenze ku kivumu ugenda uri hafi kujya za Musambira ubwo nawe ntabwo ari hariya muri rugera migozi ni hariya kwa Kayibanda umanutse Kabgayi utaragera icyogwe kuropi umanutse ku bitaro umanutse kwa Ikabgayi muri kiriya gishanga utarakati korosi rijya icyogwe kiriya gishanga kiri hasi nambare ni igishanga kiri hagati ya mbare hariya hari ikigo cya gisirikare ujyaho papa yasumiye misa n'ishogwe kwa Kankazi no hakuno kuri Kabgayi no hirya urakoze urumva yuko twagiye tubifata kuri yo butandukanye n'icyo kigo cya gisirikare ntabwo ngiye nkizi nzi ikigo cyabaga mu mujyi icyo gishasha n'ibishyashya kuri reka dukomeze rero dukomeze amiyari nkuriza nubwo barimo kugenda bakurogoya nyine ariko abo bantu babwire rwose cyangwa bohereza ubwo butumwa wenda n'ibibazo barimo kohereza bihangane baba bihanganye rwose ikiganiro cyacu babwohereze bataturogoya ndagira ngo nkubaza akabazo k'amatsiko amiyari nkuriza uduhe ubwo buhamya papa wa yaguhaye ntago wenda uko yabonaga ati agiye kuzana ubwami bw'abahutu ko mu gitabo cya Pierre Sesta Kabanda l'idéal des pionniers les hommes qui ont fait la différence no kuvuga ngo inkwakuzi no kuvuga mu inkwakuzi mu gusiza ikibanza ngo niko nabivuga wenda cya Republika hanyuma none habantu bakoze ibintu bitangaje bitandukanye n'iby'abandi niyo titre yagihaye ntago aravuga ati mbonye umutwa yari umuntu très sévère mais sincère no kuvuga ngo yari umuntu utanyura ku ruhande ariko nanone juste ni umuntu ushyira mu gaciro niba ugomba iki ngiki ugomba kugihabwa ariko ntago ushobora kwitwaza ngo wakerewe wagize gute yari umuntu ugendera kuri icyo kintu ngo nk'iby'abazungu ntago wenda papa wawe yamubonye akavuga ati uno muntu azanya andi matwara arimo kwereka ba bantu nkuko Mukamugema yigeze kubitubwira n'ubu yabitubwiye bagendaga bakamara amasaha n'amasaha bategereje ko umuntu abakira ntabakire we azanya ibindi bishyashya ntago wenda yaba yarakoze ako kantu ko kwikundisha cyangwa se bikaba biri no muri kamere ye kwikundisha cyangwa se muri kamere yo kwakira abo baturage akaba ari byo papa wawe yamubonyemo akavuga ati uriya muntu ni umuntu udasanzwe agiye kuba umuhutu umwami w'abahutu niyo mpamvu barimo kumurwanya amiyeri nkuriye urakoze semana uburya utaraganiriye na se namenya ibyo se kuyasitaho nuvuga ngo data yarambwiye ati uriya mugabo witwa Mbonyi Mutwa yari umuntu ukomeye cyane yari umuntu usobanutse ndi ya mvugo ya bungu ntabwo byari ubwoko nk'uko washakaga kubyerekeza muri iyo nzira guhakwa ku butegetsi bwa cyami ahubwo yagira ngo abumenye ngo ndavuga ngo kubera ko ntabwo ari byo ubivuga yagira ngo abumenye kubwinjiramo yagira ngo abumenye
no kugira ngo abwinjiremo ngo ni ibintu byatutse kure ntabwo data yigeze ambwira aho byatutse ni ibintu byatutse kure kugira ngo abe sous-chef wa mbere w'umuhutu ni ibintu yarwaniye kugira ngo amenye ubwo bwami bw'abatutsi bwakora hari ikintu nshaka kubwira abantu gikomeye data nibukiraho yambwiye gikomeye n'ubu murayibuka buri yarambwiye ati bariya baparime butu barazindukaga mu gitondo nyuma yambonye umutwe yavuze Kayibanda ntabwo uyu mutwe ntabwo yambwiye ko yazindukaga mu gitondo ngo Kayibanda yarazindukaga mu gitondo cya kare mu bunyoni niko data yabyita akagenda n'amaguru akaruhukira kwa bica mu mpaka mu Ruhengeri noneho bagakora inama bagashakisha ukuntu bakwirukana ubutegetsi bagakora inama za rwihishwa inama za rwihishwa ubyo ukunze kubyita mufuku abaparimihutu bakoraga mufuku abaparimihutu bakoraga mufuku kandi bagera ku kintu gikomeye koko babigeraho babuvanaho ko ari indi bigwari turaza kureba niba Mukamugema yemera yuko abuzukuru b'abaparimi utari ibigwari ngatubwire bagakora inama rero gufuka nuko baka akazinduka Kayibanda n'abantu data tashatse kumbwira bari wowe na Kayibanda noneho bakagenza amaguru kuko baravugaga ngo Kayibanda arafite imodoka yitwa Gurusu wageni data yitwaga igiceri noneho iyo modoka yayisigaga igitaramo akagenda n'amaguru na delegasiyo ye bakazinduka bakabyuka saa cyenda z'ijoro bagakora inama bakabica mu mpaka bakageraho saa kumi za mu gitondo bica n'amatelefoni y'abagabo ukuntu bakomunikaga ni nk'iyaruburisi yo muri iyo mu Bufaransa yo mu gihumbi magana arindwi mirongo inani n'icyenda ntiwamenya uko byagenda kuvuga bakoraga bufuku bakagera kwa bica bumvasa saa kumi za mu gitondo bagakora inama bagashakisha ukuntu ubwami babwirukana burundu ni ibintu byatagikera ubwo nyine ndashaka kwinjira muri repubulika mbere y'uko iva kuko ikiganiro cyawe ni repubulika noneho bica mu mpaka ni abantu babaga barinze mu masenari bakiri b'abatutsi niwe babaga bafite imbuto z'itabi bavuga ngo bavukaga imbuto n'imbuto ni abantu bize mu masenari barangije imanitse ikasigabaye ivuze imanite bene kwakigunda noneho barangiza bagakora imyanzuro bakavuga se ibyo tugezeho ibi nabyo bikaba mbiza abuzukuru baparimeti umunsi imyanzuro bayikoze bayishyira nk'amakomite ubutegetsi bwa buzukuru utari batayiri umuparimehutu wuzuye koko noneho ibyo bintu rero uko byagiye bigenda byagiye bikorwa mu ibanga kugira ngo repubulika ishobore kubaho kuri jyewe repubulika kugira ngo wenda kuko ikiganiro ni repubulika repubulika yagezweho hari abantu bayiharaye ntabwo yapfuye kubaho none amiyeri nkuriza duha ubwo buhamya bwa papa wawe mbega yakoraga iki bwami yarahakwaga nk'abandi yaragabanya imisozi byagenze gute kugira ngo tuze kumva uburyo aduha ubwo afata icyo cyemezo akavuga ati bakoraga bufuka abaparimihutu nicyo cyatumye bagera ndetse ku gikorwa cyo kuvanaho ubwami data ndagira ngo nkubwire ko yari umuntu watswe kandi igihe kirekire kuko nta magambo yambwiye ntabwo nari ntarabaho yarambwiye ati wa mwana we sobanurira abakuru bawe ndi umwana wa gatatu wacu ati iyi sambu mutuyemo nayihawe n'umusubujeni ati iyo iyi sambu nayabwe na sushefu witwa Ruzagira Lu ntabwo muba muriho sushefu witwa
yitwaga ruzagiza ngo yategekaga ubufundu ntabwo nigeze mumenya ruzagiza ruzagiriza ruzagiriza ati iyi sambu ati nayihawe n'umusu shefu yitwaga ruzagiza ati yari umutware mwiza ati iyo wamuhakwagaho ati ariko inkoni ze ati zari ziko inkoni ze nizi ziye inkoni agakura mbi ishati yacitse n'ikote akangereka mu mugongo yamukomye kuko ngo yabaga yamukomye ukabona inkovu se koko cyangwa inkovu zari zo inkovu zarazibonaga imirambi y'inkoni irushanyije mu mugongo agahinda kakanyica nari abana b'ubu bafite imyaka cumi n'ibiri gutya ntabyo bazi niyo wabwira ibyo bintu ntabwo bashobora kuvuga izo nkoni ndazishushanya nka zitegereza nongeye kuzikubitwa n'abuzukuru bawe nari ngeze muri gereza ya Kimironko izo nkoni zagiye zigaruka ziracyahari nawe zikugeraho zange zangeze niyo mpamvu no kwibuka data ariko ntabwo ari iyo teme noneho akambwira ati iyi repubulika yirukanye icyami yari ngombwa kugira ngo usubize ikibazo cyawe nubwo aba batware aba batutsi baduhaye uburyo bwo kubaho baduhaye amasambu kuko amasambu ni cyo atumaga mushobora guhinga abana bacu bakabaho ariko rero niba bagomeraga ugerageze witonde uduhe amajwi ayunguruye Amiel Nkuriza yego noneho ati iyi repubulika yari ikenewe kuko nta kundi byari kugenda ati repubulika imaze kuza kayibanda yiharanira n'abandi barwana shyaka bimena yitabaho ati namwe wa muri njyewe ni ibintu bikomeye yakundaga kuririmba indirimbo zo kumunda kuyisubiramo iyi dusubireyemo ariko witonze ibyo bintu urimo gukubita hirya yawe niba ari inanga wari witeguye kuza kuducurangira iyo ndirimbo uzitunganye neza ariko uyitubwire neza tuyumve data yakundaga kuturirimbira twari abana benshi mbere yuko tujya kuryama iyo agaturirimbira ati nimuhaguruke tugahaguruka agatera indirimbo abarime utu nzaba n'inyota yo kuruhuka ruguba inzara nyota ubwacu Amiel Nkuriza turayumvishaho agace gatoya nyine nubwo tutumvaga amajwi yose na Marie Claire Mukamugema yagerageje kugufasha kuyiririmba njye ntago nyizi bishoboke yuko papa atigeze aba umuparimihutu weruye ntago yigeze ambwira n'ibyo bintu by'abaparimihutu ntago nzi impamvu atabimbwiraga yambwiraga abami ba rubangura akambwira n'abandi ariko ntago yigeze ambwira ibyo bya parimihutu hanyuma noneho rero Amiel uretse ibyo ngibyo nk'aho ngaho yaba yagabanye n'iki byose yakubwiraga habagaho nk'izihe ngaruka wenda igihe yabaga atubahirije amasezerano cyangwa se kubaha umwami wamugabiye ntabwo yashoboraga nko kumunyaga iyo yamunyagaga yashoboraga nko kongera kuzamugusha neza kongera akabona isambu wenda cyangwa se inka bari bamutwaye urakoze Sebana ndakikusubiza ni ikibazo cyiza kandi gifite igisubizo umusore shefu witwa Ruzagiriza ntabwo yigeze aha inka data ahubwo yari yaramuhaye isambu nini rwose ha
hariya iwacu ni imurama nkunda kubyita imurama imurama ni ikintu gikomeye komine murama biringutanye byazanye n'ibintu ntazi byari tubwire turimo kwivugira repubulika iby'inkotanyi mu kanya turaza kubireba nazo ziri muri repubulika ubu reka ngomeze ikibazo warumba isambu twakuriyemo umusiru shefu ngo ruzagirize warangomye ngwino hano akamwita warangombeye naraguhamagaye ntiwanyitaba impamvu atajyaga kumwitaba ni uko yabayeganye gukora shiku ahantu shiku ni uguhingira abantu bataguhereka ntabwo mbizi ni amagambo yamwe yajyaga guhingira abandi bantu kugira ngo ashobore kubaho icyo gihe noneho umwami akamuhamagara ati ndavuga sushefu nako naraguhamagaye nagutumyeho abantu bange uze kunyitaba ntiwaje sambu imbago nari naraguhaye ngomba kuzikura kazizi woni dati ati nyagasani ati rwose nari nagiye gukora shiku ahandi ariko ntibibuze ko umusiru shefu yimura imbago akazi none nyuma utati yambwira ko uzageze ari umuntu mwiza agasubirayo nyuma y'uko yimbura imbago bakamushimisha mwami narakomeye ko nakwita none nyagasani ndakwinginze ngirira impuhwe ngirira imbabazi noneho ruzagiriza akavuga ati uyu muhutu waje kumakwaho kunsaba imbabazi data yerekanaga ko bariya bantu bariya bami ba kera bari abantu bari abantu si nk'abami b'ubu turaza kureba abami b'ubu ngubu uwo musore ushefu akongera akagaruka izambago yari yarimbuye akongera akazisubizaho zahoze ndetse akongera akunguruza akamwongera nk'akandi gace bitewe n'uko yishimye cyangwa yamushimishije natagiye anyereka ahantu yagiye yungura imbago yongera ahongera yongera ahongera yongera ahagaruka ni amateka akomeye ni ukuvuga ngo nizo ngaruka warumbajije ingaruka ni izo ngizo ingaruka ni izo kuvuga ngo wabaga wagomeye umwami wagomeye sushefu akimura imbago cyangwa inka yarayiguha akayikingaga na inka nyine nazo uwo musushefu yigeze aha data ntazo nigeze mbabona na data yambwiye ko nazo yigeze abona ndayigeze amuha yamuhaye imirimo amasambu murima kuri byo itari ikintu gikomeye murima ni umurima nyine abana twari abana umunani bakuriyemo bagakura bakaba abasore nta n'umwe wapfuye umurima yaruzagize atawutanga nyine twari kubaho nabyo byatuma rwose turi amutwaye ari umuntu mwiza marigire ko yakuzaga ibintu byinshi none akabazo kanjye rero amiyeri nkuriza ndakubaza utubazo tubiri akabazo kambere ni nk'ako nabajije Andre Kazigaba ndetse na Mukamugema akagasubiza nyine avuga ati ndavuga ibyo nahagaze ibyo numvise ibyonzi akandi kabazo mvuga nabaje ntuza Andre Kazigaba mutundi duce ko nta kintu batubwira nubwo Kazigaba yagerageje kutwumvisha yuko ngo naho byari bigize akatubwira ibintu by'amategeko ingabo z'umwami zagendaga zihanwa aho ngaho i Kigali n'iki byose iyo batatubwira nk'ibyo byabaga nk'igisaka nyine byabaga mu ndorwa ni ukuvuga za byumba cyangwa mu mutara cyangwa icyangugu n'iki byose kuri wowe ubu ngubu umwana wawe umwuzukuru wawe akubaje nk'icyo kibazo wamusubiza iki
uko bitagaragara mu nyandiko nibura dufite nkeya kandi tukaba dufite nabo bantu bakiriho ndetse nk'uko mukamugema hari uwo dutungiye agatoki nyine ukiriho udushora kwifashisha n'uwo ngo wakwise mbonye umutwa aracyariho bikusobanura iki amateka yacu ntago akeneye kongera gusubirwamo no kwandikwa agahabwa abantu badafite aho babogamiye biguha iki nk'umwana kubarira ati ibyo bintu muvuga ko bamwe ndetse bakiriho mutabyanditse mu gitabo nk'umuntu wakubise mbonye umutwa ni ikintu gikomeye cyagomba kuba kiri mu gitabo wamusubiza iki amiyari nkuriza nk'umwana wabikubaje cyangwa umwuzukuru urakoze semana nasomye gitabo cya Pierre Celestin Kabanda l'idéal des pionniers ndagifite hano ko kukigura si ikindi nuko narenterese ku mateka data yamba ntabwo Kabanda ndamuzi arakuze ariko ntabwo nagura igitabo kubera ko ari umuntu ukigira kuko ari umuntu nzi nakiguze kugira ngo nkore ibintu byo kuzuza amateka data yambwiye kugira ngo ndebe ko koko niba Kabanda yarabyanditse Kabanda ntabyo yanditse ntabwo ntabyo nigeze nsoma ko abaturage bandi igihugu cyose wenda hari ikwitwa rya mbonye umutwa ryagize impact mu tundi duce cyangwa se nibyo bintu yuko nk'igihe umuturage wagiye guha kwahunga wagiye gutera iperu byamukomeranye ashobora kongera gusubirayo akagusha neza umutwara kongera kwimurimbaga kongera kamuha gutyo ntabirimo oya ntabirimo naragisomye ndagifite hamwe igitabo cyiza ariko iyo nashakaga kumenya kuri icyo gitabo yambwiye ntabyo nabonye alo bivuga iki yewe kubera ko ntabyo nabonye kw'icyo gitabo cya Kabanda data niwe referanse nziza niwe ukunda gukora ariko nawe aravuge ibyo mu gace k'iwanyu gusa ntabwo avuga nk'iby'iwacu nta nubwo avuga ni n'uwo mugabo ngo amudomeho agatoki wakubise mbonye umutwe urushye oya nta nubwo yigeze amubwira kumenya tariki zamumenye yarambwiye kwamukubise gashyamba iyo nari ngiye kugeraho yambwiye ko ikubitwa rye rya mbonye umutwa ari ryo ryatumye revolisiyo itangira ati icyo badakurira urushyi mbonye umutwa yakubiswe ni rwo rwatumye u Rwanda rubaho abantu bitabye Imana nta nubwo ni amateka n'ibirode ko gutaburura mbonye umutwe ku isezerano rya demokarasi ko gutaburura amateka n'ukwiyajugunya turaza kubigeraho kubitwa kuvuga ngo ikitwa rya mbonye umutwa muri data byatumye igihugu cyose cyumva ko uwo mugabo witwa mbonye umutwe yakubiswe aharanira inyungu za rubanda bivuga ngo byari ibintu bikomeye inasuzuye la population kugira ngo bigaragambye bakore revolution bakore manifestation y'ibintu byari bibateyemo ariko batarabona umurideri ubibakanguka aha ubundida ndabwarigeye PSSD Kabanda wenda ubutandi muvugana uzamubaza impamvu ibyo bintu atabyanditse vre ufo byaba ari byo cyangwa wenda ntabwo ari byo ibyo ni akazi kabyo uzatumaho ikiganiro cy'ubutaha ni ukuvuga ngo kugira ngo ndangize kino gitekerezo revolisiyo niyo yatumye repubulika ibaho noneho repubulika iba etufe kubera ubutegetsi bw'abantu baharaniraga inyungu zabo bwite badaharanira
inyungu za rubanda aribo aribo twebwe twese twakandamijwe n'izo ngoma za cyambi zitigeze zifuza ko habaho uburenganzira bwa rubanda. Amiel Nkuriza, reka mbere yuko umpijambo Gasanadas ni warumaza akanya kanini, nubwo wagiye ukwepa ikibazo cyanjye nakubaje nti umwana wawe akubajije ati kwa handi hatavugwa wamusubiza iki? Kabanda Pierre Celeste Kabanda ntago ari we kitegerezo gusa yatanze umuganda we kandi uko abishobora zishobora kuzatanga undi muganda nabo bandi nyine nibo dusaba yuko nabo bashobora kutwandikira cyangwa nabo bakiriho nk'uwo muntu wakubise mbonye umutwe umuntu akamwegera kandi ka nibindi atatubwiye kumugaragara hari nabandi bariho hari nk'umwe wajya kugaburira warushinzwe guha ibiryo gutekera Gregoire Kayibanda aho yarafungiye irwerere namenye ko ariho ariko ndacyashakisha uburyo bwo kugira ngo umugereho. Urumva ni ibintu bikomeye kutubwira wenda bamugaburaye aganabi bagiraga gute ibyo ngibyo bitwebwe tutigeze tumenye uko byagenze tuba tubikeneye. Ariko icyo nshaka kukubaza icyo kibazo cyanjye ntabwo agisubije none nkabazi ikindi kibazo cya kabiri cyerekeranye kuri icyo ngicyo nushaka kugisubize cyangwa kutagisubiza ko ari kureba inyungu rusange za rubanda kandi izo nyungu rusange za rubanda mbonye umutwa yari yagerageje gukora icyo ashoboye ariko bigera muri za 65, 68 we na ndetse n'abagenzi be bashyirwa mu basigaye mu kibuga cyangwa se abasigaye mu kibuga niko babitaga cyangwa se abataye umurongo nkawe Amiel Nkuriza ubwo se twavuga yuko abo bantu bari bakiri muri wa murongo wo kureba inyungu za rubanda cyangwa kubuza abantu kuvuga ibitekerezo byabo nkuko mbonye umutwa n'abagenzi be nyine bashatse kuvuga bati turashaka transparency turashaka ko ibintu byawe ku Rwanda bakaba reka mbivuge mu mazina yaryo bakabafunga umunwa nkuko natwe abanyamakuru badufunze umunwa FPR Inkotanyi urumva baracyari muri wa murongo wo kureba inyungu za rubanda kandi abo bantu baravugiraga rubanda reka ko sinzi niba ikibazo wakibajije neza ko ushaka kugisubiza we ntago ushaka ugisubiza uko ubyumva ndabazi nti Kayibanda yasimbuye mbonye umutwa kandi mbonye umutwa yari yararagijwe kugira ngo azazane Repubulika bazayishyire mu bikorwa we ntago yashoboye kuyishyira mu bikorwa yatanze umuganda we aba ikiraro iyo Repubulika yambukiraho kugira ngo uve mu ubwami buveho hajyeho Repubulika ariko wamusimbuye yagombaga kugerageza nibura kuyishyira mu buryo hanyuma noneho we yashoboraga no kugumiza gutanga umuganda we na bagenzi be babashyize mu basigaye mu kibuga mu bataye umurongo ubwo ntago ari kwa kundi gupfukirana rya jwi rya rubanda abo ngabo batangiye izo mpirimbanyi zari zaratangije urakoze ikibazo kiza semana ntabwo Kayibanda afite burya yakoze uko ashoboye nkeka ko Mukamugema yabivuze ko isembonye umutwa yageze aho arebwa ariko nyine ntabwo mbyemera ni uko ubyumva nyine ntabwo yeguye byagenze gute rero kuri we ko yeguye yarasezeye itariki igihe cyari kigeze hanyuma noneho abona yigize abwira abazungu ati nta nubwo nshaka gukomeza n'abandi wenda bashaka kugira kwakomeza ati oya ibyo twasezeranye birageze wowe ubyumva gute na reference dufite ko ashobora kuba atareguye ariko iyo ni igitekerezo cyanjye yego kuri jyewe mbonye umutwa yaratangiye igikorwa cyiza ni umuntu wabaye perezida wa mbere igihe cya gikoroni cya miniti mu biro byari bikomeye noneho Kayibanda atake premier ministre uravuga ati bo
wowe wari perezida wa transition none igihe kirageze n'ubundi wari perezida wa transition byari bizwi ugomba kukwambura ubutegetsi cyangwa se ukabumba harebewe habaye ikintu wenda cya consultation cyangwa cyo kumvikana ku bintu bari babumvikanyeho ariko kuri jyewe mbonye umutwe wagombaga gukomeza kuba wenda ibyabereye hagati ya Kayibanda na Mbonyumutwa ntabwo ushobora kumenya kuko nta bitabo bihari ariko dushobora kubimenya abo bantu bakiriho bashobora kutubwira bati nubwo wenda byanditse gutya ariko hari ibintu bivugwa yuko wenda habayeho ubwumvikane hagati y'abo bagabo babiri cyangwa se abazungu bashyizemo imbaraga cyangwa se nyir'ubwite niwe warekuye ku bushake bwe kuki tudashobora kubigeraho kandi hakiriho retemon abahamya bakoze semana ntekereza ko mbonye umutwa n'umuntu wari watangiye kuba perezida le premier président de la république perezida wa mbere w'igihugu kicyo wenda na repubulika yagombaga gukomeza iyo repubulika akayigeza ku ndunduro yayo noneho Kayibanda urabona yabaye nk'ibigiri imenekeye mu ribitara turaga neza mu cyari yinjiramo abaperezida nuko imyaka yategetse murayizi cyari igihe gito y'imyaka cumi ndumva ari iyo ngiyo n'ibitarengana ni myinshi ariko imyaka icumi uburya ukora icyo ushoboye hanyuma noneho abantu ugahereza abandi Kayibanda ntacyo mbugaya kuko ni umuntu nkurikijwe data yambwiye nabisobanuye kare ni abantu we nabambuye iso yigeze akubwira akuvunguriraho ngo akubwire ati mbonye umutwe yagombaga gukomeza si ntago tuzi impamvu bamuhagaritse cyangwa atakomeje yigeze akuvunguriraho ngo akubwire ati wenda wumve afite rogre ni ukuvuga yimyoza avuga ati umuntu wari ugiye kuzana ubwami bw'abahutu banageze aho ngaho bamusiga mu kibuga wasigaye inyuma nta kintu papa wayigeze akuvunguriraho ngo tubwireho urakoze niyo mpamvu nakomeje kubijinganya kugira ngo ndanavangavanga amateka ariko data yarambwiye ati burya mbonye umutwe wagombaga gukomeza kugeza wenda manda y'imyaka itanu cyangwa icumi mbere y'uko Kayibanda afata inshyimbo la releve kuko niwe watangiye erega niwe wabibaye niwe wabibaye ubu ni data ibyo mvuga ntabwo ari byo ushaka kuvuga niwe wabibayemo niwe wabyubatse yambwiye ko icyo gihe ntabwo yari azi ko ufite icyo ari cyo yashatse kubigiranya nk'ubu Kayibanda yamukoreye kubigeza wenda abanyamateka bazabisobanura ariko birashakaga kumbwira ko burya Kayibanda yakoreye kuri leta mu mutwa ko yagombaga gukomeza repubulika yari yarubatse yari yashyize mu mbuga akayigeza ku ndundu akayikomeza nka Kayibanda bakaba bamwe wenda akamugira premier ministre nk'uko n'ubundi yari we bagakomeza Kayibanda niba wenda yari ibintu byo kuba bije bivuari kugira ngo aherike mbonye umutwa niba ari uko wenda yazindukiraga kwa bica mu mpaka mu gitondo cya kare bagakora inama y'ukuntu bakuru kamerunani niba aricyo cyatumye wenda ibyo byose avuga ati nange narabiharaniye ngomba kuba perezida ni ibintu abanyamateka bakeneye kuzatubwira igitabo cya Kayibanda niko nayo nakiguriye ntabirimo hanyuma noneho n'ibindi njye nitabaje la revolution rwandaise ni cya Dona Murego nabyo ntabirimo hanyuma noneho niteze nini ikomeye cyane donc la revolution rwandaise 1959 1962 no kuvuga ngo impinduramatwara nyarwanda mu Rwanda
igihumbi magana cyenda mirongo itanu n'icyenda igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na kabiri igihugu gihabwa ubwigenge. Nagerageje kuyisoma hanyuma noneho n'ikindi cya cy'umuzungu nyine Musenyeri Perode Monseigneur Perode André Perode NV ko Rwanda témoignage. Ibyo bitabo nibyo nagerageje kugira ngo ntegure kino gitabo ndebe numve Repubulika numve n'ubwami nyine numve nubwo buhamya tushaka kugira ko hari ibintu wenda byatwungura bishyashya ariko ibyo bintu nyine ntago batubwira. Ese mbonye umutwa koko niwe wa byavuye mu mutima akavuga ati mukomeze nge narangije ikivi cyanjye. Ese bamushyizeho igitsure abo babica mu mpaka na Kayibanda ageze aha ararekura abazungu se baba barabigizemo uruhare ntago twagira icyo tuvugaho kugeza ubu ngubu. Version tubona muri ibyo byose niyo umwana we nyine avuga ati we igikivike yaracyushije hanyuma atanga ishyimbo naho ngaho tugarukiriza ariko bitusi kana semana yego ibyo kunganira gato yawe nkeka ko muri kiragiye kubera ko bariya baparime butu ndavuga bica mu mpaka na Kayibanda aribwo bwa mbere bari batangiye gutekereza kwipakurira ingoma ya cyami nkeka ko ari abantu bakoreraga mu bwiye bakoraga abiru bahozeho nkeka ko ari abantu bakoreraga mu bwiru bagakora ikintu dokumena ko bakavuga ati aba bantu badutishije reka tubyumvikane. Niyo mpamvu ibyo bintu abanyamateka banditse amateka yagiye batigeze bamenya icyabaye kugira ni uko batashatse kubimenya kuko hari abantu bashobora kubaha ubuhamya bwinshi bakabukusanya bakavanamo ukuri kukuri simbizi na munyarugere igitabo naragisomye nabirimo ntawigeze agaragaza icyo kintu cyo guhanahana kukabona ubutegetsi byo kumvikana ngo ni umutwe kugira ngo aho ubutegetsi Kayibanda munyarugere aho nta ni igitabo afite kigeze sinasohoka hari igitabo kirega kitasohotse munyarugere yanditse. Mukamugema yarabisobanuye rwose yuko hari igitabo cyari kiri hafi gusohoka ndetse yanaduhishuriye akabanga mu kiganiro naganiriye nawe avuga yuko ngo babanje no kujya guteza ubwega kugira ngo batazumva yuko basohoye igitabo kibabangamiye babanza no kugiha muri presidence ya Habyarimana baragisoma hanyuma noneho cyari mu nzira zo gusohoka niko intambara ihita iba hari niba ntibeshye. Manuscript icyo gitabo ari umuntu nazatse arazifite azazi ambo uko munyarugero naza afite c'est bien ça. Manuscript nizeye kuzibona kubera ko justo murashaka kumenya exactuma niki byagenze bite kugira ngo abe ikintu cyihererekanya bwisi hagati ya Mbonyi Mutwa na Kayibanda kubera iki nta muntu wigeze ubyana wenda munyarugerero nizo manisikiri ashobora kuba yarabyanditse kuko munyarugerero naramukurikiye cyane yanditse ibitabo birimo ubwenge bwinshi hari agatabo yanditse gato akitwa niba ari reyoze niwe ko gatabo ndumva gafite kirego kwa nukwango ibyo bitabo by'amateka biranyiteresa cyane kubera ko interesi ni referansi ya data nta muntu ugaruka nayeze avuga ko ubwo yasubiye igihe abantu ariko ntibigeze bazaho ntabwo nigeze mbona. Njyewe rero ikibazo wari umbajije nzi niba nyibuka neza ariko icya mbere wari wambajije uti abana wababwira iki abana se bavukiye muri ubu bukonje
ariko hari nabandi bavukira mu Rwanda ntago ari bavuga ko Kagame ngo ari umute ngo ari umubyeyi ngo se wababwira ni ibigure ndetse nshaka kubyumvisha niba none ku giti cyawe wowe se Amiel Nkuriza biriya bintu bakoreye Mbonyi Umutwa na bagenzi be 6-8 bagasigara ngo bagate ngo nabataye umurongo turimo kuvuga Repubulika kandi Repubulika ni twabonye yuko ari kureba ikintu mu nyungu rusange z'abaturage niba nka umunyamakuru warabifungiye wanakubiswe inkoni nyinshi nyine uvuga uti birahuza n'ibyo papa nawe yakubiswe kandi izo nkoni nazikubiswe n'abuzukuru barunari nk'ibyo bintu nyine byo kuba baramushyize mukuru urwo rutonde ndetse amara n'igihe nta kazi afite n'iki byose ntago twavuga ko ari bwa bwami bwari bugikomeza ibyo navugaga nise kudeta ntabwo ari byo wayivuze ni data wayimbwiye wayitekereje gutyo kuba Kayibanda akimara gufata ubutegetsi ntagire icyo amuha ndibuka ko ndumva hari Mukabyima wabivuze ati bakuze aravuga ati uwo muntu ati ko Kayibanda ati wari wahanuriye ubutegetsi mukaba nta n'umwanya muguhaye ibi ni ibiki noneho Makuza ndumva ngo yaramugize ngo niba ari umugrefiye niba ari ibiki mu minisiteri ya justice ntabwo ari umwanya kabimuye ntabwo ari umwanya prema wari umukwiye muntu waharaniye izo mpinduka zose wabirwaniye winjiye mu nda y'ingoma akamenya uko yikora akayicengera akamenya uko iyo ngoma yayirukana noneho Kayibanda amaze gufata ubutegetsi akamushyira ku gatebe akamushyira ni imvugo y'ubu ngubu ni ukuvuga ngo hari ikintu kitumvikana yamaze kayo imyaka myinshi nta kazi afite Makuza na sitade aravuga ati ari buriya muntu akeneye kamenya ifuku agira akayo umwanya mu mpinduka zacu noneho Kayibanda aravuga ati noneho uzagira icyubu takibise dore justice kuvuga ngo uzagire noneho icyumuha ni nko kumurojeta niho kuvuga ngo acyo kuri njyewe Kayibanda yabonaga hari Mbonyi Umutwa ari umuntu wenda wari ukiri mu murongo wa cyami ari uko cyami Kayibanda yari mu nzira zo kuyirukana burundu abantu bafite tandanse aha aho ngaho rero niho rukomereye wowe ugakeka yuko ku giti cyawe ukavuga uti ibyo bintu birerekana yuko kubera ko Mbonyi Umutwa ari umuntu umwami w'umuhutu wa mbere nkurikije ubuhamya bwa papa wawe ati noneho yategekanye n'abami b'abatutsi hanyuma noneho aranaherekeza nyine atugeje kuri Repubulika ukavuga uti kuba baramugize ingwiza murongo muri kiriya gihe nuko babonaga yuko ibitekerezo bye bavuga bati uyu muntu ntago tumwize yashobora no kutuvangira nicyo ngicyo ushatse kuvuga niko mbitekereza niyo analize yanjye reka Kayibanda yavuga ati ubuntu Kayibanda aracyari aracyafite igisigisigi bya cyabi ari wari ufite ibintu ushaka kwirukanira cyane mu mitima yacu noneho Makuza akavuga ati no ati marigereke wenda iyo cyami ibyo bitekerezo bya cyama kibifite tugomba kumwegera mu bintu byacu noneho turi gukubaka cyane noneho Kayibanda ati none ati noneho wowe Makuza bimuhe n'ubwo bo mvuga ati bimuhe ari uko ari perezida wakubye kubimuha kuri njyewe harimo ikintu cya harimo kudeta
ideoloji. Reka rero duce tubandanye wa mugani w'umurundi mu gitabo rero cya Pierre Celestin kabanda nyine nawe nta kintu abikomozaho aravuga uko ibintu bigize bisanzwe nyine byo mu butegetsi nta analyse critique atanga cyangwa se ngo yibaze ibibazo ntago yibaze ibibazo ati se byagenze gute cyangwa se niba hari cyazi agitomora kivuge avuga ati l'homme d'honneur et de compromis ubwo ngubwo arimo kuvuga Dominique Mbonyumutwa ati ngo yari homme d'honneur et de compromis yari umuntu wubashywe kandi wumvikana no kuvuga yari umuntu utuje ntago yajyaga aruhanya cyane yagi impaka homme d'honneur et de compromis Dominique Mbonyumutwa suis sorti à temps de la politique mais après que les choses se soient tassées les ambitions politiques plus modérées il se présenta bien sûr avec succès aux élections législatives no kuvuga ngo yabonye ibintu bigeze agize amenya gusoma ibihe by'igihe yivana muri politiki ariko ahangaha ambabarire PSC kabanda ntago nemeranya nawe kuko haraho nyuma agakurikiyeho haravuga ati mais après que les choses se soient tassées les ambitions politiques plus modérées il se présenta bien sûr avec succès aux élections législatives ngo yagiye mu matora y'abashinga amategeko urumva ntago yigeze ava muri politique ahangaha harimo contradiction kuri njyewe hanyuma agakomeza akavuga ati iri kita définitivement à l'Assemblée nationale en 1968 dans ce qu'on appela à l'époque opération Guta Umurongo mais n'anticipo pas au sosije kuko ari buyigarukeho donc ahangaha akavuga ati yageze aho ngaho nyine hanyuma noneho ava muri politique ariko ajya mu matora assemblée ntuza y'abashinga amateka hanyuma noneho aza kuvamo muri 1968 Il quitta définitivement l'Assemblée nationale en 1968 dans ce qu'on appela à l'époque opération Guta Umurongo. Ngo ava muri iyo nteko shingamateka shingamategeko muri 1968 mucyo bise Guta Umurongo. Aha ngaha yagombaga nko kutubwira akavuga ati nipo bamuvanyemo ku ngufu cyangwa se yabonye hari icyugazi cyinshi ahitamo kuvaho wenyine ahanga ntago atubwira niba ari we abaramushyize mu gutumurongo yarashoboraga gukomeza umurimo we kandi agasaba yuko ibintu bikorwa mu buryo bwa demokarasi nyine bwa repubulika ko yari ahagarariye abaturage ariko kabanda ntago abisobanura mu ati bamushyizeho icyo cyugazi bamuvana no muri iyo ntego ntago ari we wivanyemo kuri njyewe naho ngaho rero nyine mu byerekeranye n'amateka gucukumbura tuba dushaka kugira ngo dufashe n'abantu nyine batigeze basoma n'ibi bitabo cyangwa se natwe tubisoma twungurana ibitekerezo ni ukuvuga rero ibyo byo gutesha umuntu umurongo nyine ndo amiyeri inkuru duhurizaho nkavuga nti hari ibintu bitatu bishoboka ubu ni bibiri kuri njyewe baravuze bati uno muntu ntago twamushobora yakoranye n'abazungu kandi baramwemera cyane yakoranye noneho n'ubwami ibyo bintu ntago tubyumva ntago tumwibonamo ashobora kuzatuvangira ashobora no kuzaduhirika wenda ku ngoma nuko ngi ubwo mbibona noneho bamushyira mu rutonde rw'abateshejwe umurongo nawe kuko homme d'honneur et de compromis nawe aratuza rwose aba intama y'Imana ntabwo yigeze ajya gutera amahane reka rero tukomeze ikiganiro cyacu turimo kugenda tugisoza ubwo turimo kureba repubulika rero kugeza ubu ngubu yego kandi kasese Imana nagira ngo nisogonda urakoze yego kuba kabanda yaranditse ibyo bintu mu cyo gitabo nari narabisomye
Mukamugema yarevuze ko yari sekreteri wa Bosco. Na warabivuga na warabyivugiramo akavuga ngo ngo officier d'ordonnance ni yo poste yagombaga kuba akoze ariko noneho kubera yuko iyo poste nukuvuga uwo mwanya mbonye umutwa yarayusabye ariko ntibagira abazungu ntibawumuha ntibamuha umuntu ushinzwe noneho aza kubona Kabanda amuha umwanya sekreteri nukuvuga umuntu w'umujyanama we ukurikirana imirimo ye ari uwe ubigize atari umwanya wari uteganyijwe ariko ngabo bajyaga bakoranaga bose bamwitaga officier d'ordonnance kuko nibyo byari biteganyijwe ariko ntago byigeze bigira niyo mpamvu na warabivuga rwose nta ntago bica ku ruhande Kabanda officier d'ordonnance ni iki ko wa president icyo gihe ariko njyewe nashaka noneho kukwerekana ko umuntu witwa umunyamabanga wa perezida Mbonyumutwa njyewe nakoze akazi k'ubunyamabanga sicyo bivuga imyaka myinshi uri confident wa shefu wawe aragutegeka akakubwira ati kora ibingibi ukabikora ariko kubera yuko atakiri noneho yarangiza akazi ke yashobora kuvuga ati nakoze ako kazi namubonye gutya hanyuma kuri byerekeranye nyine kuri uwo mwanya ndatekereza ko cyangwa se ibyo numvise niko bimeze gutya bamutesheje umurongo cyangwa niwe wivanyeho ariko hano waravuga ngo yavanyeho yavuyeho muri assemblée générale ariko andi mateka dufite ntago mbonye umutwe yavuyeho kubwo bamushyize mu bateshejwe umurongo sisi ubicyo yo gutesha abantu umurongo ni politiki yabaye kuva u Rwanda hari rwabo rwakwinjira muri Repubulika na independence ni ukuvuga ngo ni ibintu afite byatangiye ibyo bikunda kwita les avis de pouvoir abantu bashaka gutegeka inyota y'ubutegetsi iyo abantu bashaka kuguma ku butegetsi baravuga ngo ibintu bibi yatangiye ni ibintu afite abanyapolitiki bahimbaga kubita aho ngaho kuvuga ngo ngo ya defisi ngo asambere nasiyonari ngo niyo ngo yatumye adimisiyonari ari kuvuga ngo asambere jenerali itegeko nani urugo nani iraterana nibyo igaterana ariko noneho le chef supreme akaba umuyobozi mukuru akaba yatanze za direkiti akavuga ati muzakuri ibikitwa masikarade y'amatora kuri njyewe ntabwo mbonye umutwe yatejwe umurongo kubera ko abasambe jenerali kumutesha umurongo bivuga ngo Kayibanda yari ahari aravuga ati muzature gutya buriya muntu ugomba kuguteza umurongo kuko n'ubundi biriho kuvuga Habyarimana arabateje niba reka mureke kubise reka ariko tubivugire hamwe kuko nawe tugiye kuhagera mu kanya Gasana Didas nawe turamuha umwanya ingoma zose Amiel Nkuriza mbonye umutwe yagiye mu bataye umurongo hanyuma kubwa Habyarimana hari benshi nabo bataye umurongo tuvuge Rizinde nawe yari muri abo bantu bageze bataye umurongo nyine niyo mpamvu yagiye no muri gereza n'abandi bose kubera biri amakudeta tugakomeza n'abandi wenda na babiseruka n'abandi tukagera noneho ku byerekeranye na FPL Inkotanyi Bizimungu ari mu bantu bataye umurongo niyo mpamvu yahise anafungwa hanyuma noneho nyuma ya Bizimungu Paul Kagame afata ubutegetsi hanyuma noneho Barudasingwa Kayumba Nyamwasa na Patrick Karegeya n'abandi nabo bashyirwa mu bataye umurongo ndetse n'abandi liste ni ndende n'ubu ngubu bakiriho ni ukuvuga ni ibintu bisanzwe
ni bisanzwe kuko ni nabyo twabaye mu None ikibazo cyanjye rero Amiel Nkuriza turacyari mu bwami cyangwa turi muri Repubulika ubwami turacyari reka tumaze akanya kanini cyane ariwe tuvugana cyane reka numve Gasana Didas yatwubirije aratwubiriza arongera atwubiriza Gasana Didas turi mu bwami cyangwa turi muri Repubulika ariko ntabwo tumye mvuga impamvu ubwami komeza utubwire impamvu tuburimo hanyuma Gasana Didas Repubulika twaharaniye kuva mu mutwe yayitangira kayibanda kayikomeza noneho yakomye mu maboko hano Habyarimana noneho ibyo twitaga Repubulika abiyinkotanyi abiyabuze kubarona ubu ni uko byagenze tuvuga ngo Habyarimana wo kugira ngo akurikize umurongo mu mutwe yari yatangiye na kayibanda yari yarakomeje umurongo wo gushyira abantu gusiga abantu mu kibuga wa Repubulika kandi twabonye yuko abo bose nta wari urimo uretse mbonye umutwe wari wagerageje hanyuma none ntitumenye ese baramunanije ahita birekura cyangwa ni igitsure bamushyizeho abazungu ni kudeta bo izo mpirimbanyi bari za Repubulika nyine zamushyizeho aho niho tukiri ikibazo tukavuga tuti mbonye umutwa wenda dushyize no mu gaciro tukavuga ngo we ntacyo tumubaraho mu mateka nta kibi nta ribi ariko abandi dushobora kuvuga tuti ahubwo mwatuzaniye ibintu namwe mutemera oya mbonye umutwa yubatse ibintu byo kwirukana cyandi mu Rwanda noneho ayishyimbo kayibona kiriya mazara mu gihe kayibona yarimo gushaka kubikomeza abigabira abakiga ntabwo batandukaniye n'inkuru noneho abakiga barabivangavanga ushaka kuba wanga abakiga ariko ushaka abakiga bahita baha ubutegetsi noneho babuze kubarona ariko uko byagiye warangije igitekerezo cyawe duhe Gasana ijambo abakiga bazatubwira ushobora kububanga bazatubwira uko gutekereza reka none Gasana Didas wadukurikiye umwanya n'uwawe wari waduhaye umusingi wa Repubulika none ubu ngubu aho tugeze urimo kumva turi muri Repubulika ubu turi ku gihe cya Kayibanda ntabwo turagera ku gihe cya Habyarimana na cya Kagame turi muri Repubulika cyangwa turi mu bwami ubwami cyangwa muri Repubulika ngira ngo kugira ngo ikibazo abantu bakibive neza kugira ngo ntigusubize neza ngomba kuguha ntuza ngomba kuguha background ngomba kuguha ntuza umusingi imirongo migari mwene nk'ibyo afete buriya ku itariki ya 12 wa kabiri mu Kinyarwanda nsinzi Gashyantare mu gihe cyo mu 1941 perezida w'Amerika icyo gihe ndumva yari Roosevelt Franklin nanuza na minisitiri w'intebe w'Ubwongereza icyo gihe ndumvaga ari Churchill Winston noneho bumvikana ko bagomba kureka les colonies donc ibihugu bari barakoronije bikigenga aho bikoze gutyo nuko Amerika yashakaga access kuri marché ku isoko ry'ibihugu kandi urabizi ko Amerika yari koro n'Ubwongereza urabizi noneho ugasa noneho Ubwongereza nibwo ufite amakoroni menshi ku isi ari muri za India ari muri Afurika noneho Amerika iforosa Ubwongereza kugira ngo batange independence Roosevelt na Churchill byumvikanaho aramemuta at the same time hari za force zo gushaka ubwigenge ubwigenge muntu za muri Afurika wibuke neza nkunda gutanga nkunda sinzi ariko nigisha mba nshaka kugira ngo umuntu yumve aho opinion yanjye ituruka mwibuke
muri mirongo tuvuge wenda nko mwaka intambara isiganye cyangwa dufite umwaka magana cyenda mirongo itanu na rimwe cyangwa dufite igihumbi magana cyenda na mirongo itanu ibihugu bya Afurika Liberia Ethiopia na Misiri ni ibintu byigengaga Liberia bavuze ko byagenze bacakana basokuru banyu nibo bayishinze muri igihumbi magana mirongo ine na karindwi Ethiopia ntabwo igize koronizwa hanyuma nanuza na Misiri yo yabonye ubwenge mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu na kabiri noneho muri mirongo itanu na rimwe nibwo Libya yabonye ubwigenge noneho birazamuka bishyika muri East Africa banyure ba Obote na mbonye umutwa na Bantuza na Bakayibanda but the same time wibuke neza ko niba wibuka neza igitabo cya gatandatu cya book six cya Plato wa uriya mufilosofe agereranya igihugu agereranya politike nk'ubwato buri mu mazi ubwato buri mu mazi harimo umusare harimo n'abagenzi noneho u Rwanda ibyo nyuma y'ibyo aba basore bakoze bambanye umutwa n'abakayibana n'abandi nyuma ya mbonye umutwa afashe ubusare agiye kuyobora ubwato n'amahanga yamwemereye ubiryo bwemereye ntuza etazini donc consensus européenne consensus américaine imaze kumwemerera ajya mu bwato arayobora noneho nk'uko perezida abivuga abagenzi batangaga bati uno musore atuyobora nabi bati twebwe twayobora neza ni ikibazo cyaturutse rero ikibazo gituruka aho ngaho mbonye umutwa urebe n'ukuntu n'umwana we nyokuru wacu ubu ngubu yakwepye ikibazo cyangwa se adukwepa atatubwiza ukuri ubwe yiyandikiye ko mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu n'icyenda mbonye umutwa Dominique yabaye umwe mu bataye umurongo uwo murongo rero tuvuga yawuteshejwe nande yawuteshejwe na we yari umusare ayoboye abagenzi baravuze bati no urimo uratuyobya nawe noneho wa wundi wayoboye abantu bavuga ko mu mutwe wayobya ari we Kayibanda irindwi na gatatu cyangwa gatanu sinzi amateka irindwi na gatatu Habyarimana nawe urimo uratuyobya urumva abamuvanye ku ntebe y'ubusare nawe ajya kuyobora ubwato ubwo Plato muri Repubulika Habyarimana ayoboye ubwato bigeze muri mirongo icyenda babana babuzukuru cyangwa se buzukuruza bitanu n'icyenda babandi ba runari runari yashinzwe cyane n'icyenda runari yashinzwe kubera parimuhutu runari yashinzwe kubera kubera parimuhutu byari muri izo mvururu z'amashyaka ariko n'abana ba runari abusorima erega runari ni rano runari na rano ntabwo ni FPR ibyo ntabanga ririmo noneho abana bati Habyarimana niba tuyobora nabi icyo gihe bo ntabwo rero bo bari mu bwato bo bari hanze y'ubwato bukaba nawe baratera barakaba kugeza isaha tuvugira ahangaha ubu ni bayoboye ubwato ese ushobora kwibaza uti icyo bivuze na Repubulika icyo bivuze ariko hagati yaho mbabare nkuce mu ijambo nabo hagati yabo nyine uko baje bagafata ubwato bagera aho ngaho nabo bagira abandi batesha umurongo Bakayumba Nyamwasa ba Rudasingwa ba Patrick Karegeya n'abandi bose baravuga bati bariya ntabwo bakiri mu murongo wacu nabo babashyira hanze y'ubwato niko icyo gihe umusare abonye umutaye ikibazo ashobora kujugunya hanze y'ubwato nyine ariko
Kagame we yajugunye umusare Rwigema urumva noneho abatinga ayo bayibukato babandi bamubwira bati bura nabi urumura sinzi captain ubwato Kagame kuba ayoboye ubwato wowe uri umugenzi muri ubwato ari wamuhaye manda kugira ngo kuyobore ariko Repubulika ivuze oya igisubizo ni wowe sinayimuhaye ntiwayimuhaye mukamugima gusha kuba yarimo simbizi ariko ubuze nayimuhaye urumva abanyarwanda tuvuga benshi mu Rwanda ntago bayimuhaye kandi kugira ngo ugire iyo manda kugira ngo twemere ubone ubwato turimo erega you see the problem ubwato iyo buruhamye twese turaruhama nicyo kibazo sans ya Repubulika ruvuga ngo tujye heza kibura ubwato utwereka ubutaka tuzajyaho utwereka urumuri niho turi mwijima utwereka urumuri kuko nituyoba twese turaruhama nawe twese turajyana niyo mpamvu nanjye muri Repubulika igisubizo ni oya ahubwo turi narimo turi no mu cyama ntabwo turi muri Monarchie ntituri muri Monarchie ntituri muri Repubulika turi bihindugembe mwijima tutazi kujya koko ubungubu sinizeye neza kubajije abanyarwanda ubaza abanyarwanda ubu ngubu bari mu Rwanda uti kugira ngo hakaba hari environnement iri libre abantu bisanzwe nta kibazo ari hasi bakavuga icyo batekereza bakagaragaza ibitekerezo byabo muri mwaka w'itegeko n'ababirigi nk'ubu yari imeze 2030 cyangwa mu kumwe gutegwa na Kagame abanyarwanda benshi batura ku birwa n'ababirigi niko mbibona kuri njye kuko ibintu turimo ngo mu Rwanda naho ariko ubwami ariko bya ari Repubulika zabayeho nubwo na zari ifite ibibazo byabyo ntabwo tugiye kuri nivo yaho igihugu kiba ari icyerekezo kuko ntibimeze ubu ngubu byanasemana Gasana Didas mbere yuko udusezeraho kuko ufite byinshi wagombye kutuzanira ndagira ngo nkubaza akabazo k'amatsiko ni we wabimburiye kino kiganiro duha umusingi indorerwamo ngari icyo bivuze Repubulika n'icyo yagombye kwibandaho umaze kugaragaza yuko tutayirimo none nk'umuntu ushishoza nk'abandi nabo basoma bandika banyura hirya no hino bakareba ahandi ukuntu ibintu bikorwa ndashaka ko twa ikibazo cyanjye nkiganisha kuri mythe de la caverne ya plateau la république mythe de la caverne ni ukuvuga ngo ubuvumo n'ubuvumo burimo umwijima nibyo narangirijeho ariko Plato akavuga ni umufilozofe ni inyaryenge umunyabwenge w'umugereki akavuga ati muri Repubulika nyine igitabo yise Repubulika akavuga ati ubwo buvumo rero burimo umwijima ati hari umwe ushobora kubuvamo cyangwa babiri bakajya hanze bakabona urumuri ati abandi bagasigaramo babona icyezezi cy'urumuri atabo bantu baba bashaka kuvamo kugira ngo babone urumuri atari ko ingorane zihari we ntago anagera kure cyane akavuga ati abantu bashoboye kubona urumuri baba bafite inshingano zo kugaruka muri ubwo buvumo muri iyo caverne kugira ngo bageze ku bandi urumuri urwo rumuri rero iyo ushoboye kugerayo hari ingorane we avuga ni ebyiri
ariko nge hari indi ya gatatu nshaka kuza kugarukaho akavuga ati ushora kujyayo warabonye urwo rumuri wagerayo bakagufata bugwati ukagumayo nawe noneho rwa rumuri rukaba umwijima ukarubundikira ati hari n'igihe noneho abo bantu ubafata noneho ukaba wabahereza urumuri ukavanamo umwe umwe akagenda akagera hanze y'urumuri ukagenda uvanamo gake gake processus uvanamo muri abo bantu muri ubwo buvumo bw'umwijima naho ngaho plateau agarukira mu gitabo cyitwa République none ngiye nkashaka kujya kure nkashyiraho aka gatatu kanje icyo naganiriye hari umuntu twaganiriye twiganye muri philosophy wambwiye ati tugomba no kujya kure yaho ngaho ndamushimira n'igitekerezo yampaye akavuga ati hari n'igihe ushobora kwibeshya yuko babandi wavanyemo ngo babonye urumuri wizera ko ufatanyije nabo hanyuma muzasubirayo kuvanamo ba bantu ati ubwo ukaba wikuriye ingorane ati bakakwica neza neza kugira ngo rwa rumuri wari ufite ruzibangatanye ati ibyo ngibyo nibyo umuntu twaganiriye wo muri filozofi nyine n'umupadiri tujya tugunda kubigana ati izo ngorane ntago plateau yazibonye nkawe Gasana Didas ubona ibyo bintu turimo nyine guhera muri icyo gihe cy'ubwami kugeza ubu ngubu ukavuga uti turacya ntago turimo mu bwami nta nubwo turimo muri Repubulika ariko hari abantu tubyumva hari abantu bagira gute ukibeshya ukagira nyine ukavuga uti ndimo kujyana na Gasana Didas yaranyobotse turimo mu murongo umwe kuzana urumuri ariko afite amayeri kugira ngo nyine abanze akuryoshye mugere hamwe aguca umutwe hanyuma noneho wa mwijima wikomereze nta Gasana Didas muri sosiyete yacu y'u Rwanda ko abo bantu tubafite ibyongere zose icyo kibazo cy'inzitane cyo kuva muri caverne kandi nta numwe usigayemo nta numwe ugamba n'undi kugira ngo umwijima ukomeze twazakivamo gute biragoye nazamuye ikiganiro hejuru hahandi ugikunda exactly nibyo nkunda kandi kugira ngo usubize ubanza yibuke hari mugenzi wacu ngira ngo ni Amer Inkuriza was about imwe ndamutwara mu France uramwibuke neza ko inama ndamutwara mu France ntabwo ariyo yatangije Repubulika cyore we ari Repubulika yaje kubaho nyuma yaho nyuma ya flight to Valence and so uriya uriya mwami Louis XVI amaze kuvaho amaze kumwica nibwo Repubulika yabaye ariko mwibuke neza Napoleon amaze kujyaho Repubulika ya mbere yari birangiye urumva ya kabiri ariko noneho kuri Napoleon wa gatatu avuyeho byasubiye muri monarchy ya mite do caverne bwa buvumo navugaga exact ntabwo ari wacu gusa rero n'ahandi hose biraba reba kagana gane yabonye ubwenge muri 57 urumva hanyuma Kwame Nkrumah ari mu bantu muri Ghana baharaniye ibyo bintu by'ubwigenge Kwame Nkrumah absolutely yes Kwame Nkrumah yes but nyuma ye ukubyayize urakubona Ghana yabone gwe kimwe na Malaysia ubu ngubu ni first world economy donc ni economy ariko reba production reba donc Ghana reba na Malaysia ni kibazo rero donc kugira ngo rero afate nkeka ko kugira ngo ubwo abantu bazavuviremo icyarimwe ari uko abantu basubira ku ivu abantu ubwabo batagira gutekereza kandi bagatekereza koko urabona bazigishwa nande rero nicyo nshaka kuvuga urabona ni ikintu wavuze ari ikintu wabwiye Mukamugema Marie Claire
Ntazi kumwita nyina na madame Rwigara mukangemanye. Oya. Bose n'abademokrate kimwe. Ukomeza. Ari kinavuga ko mvuga muti cyangwa se n'abantu ba RDK bashaka inyungu bikiri biki. Actually that's kuri. Uko niko kuri koko bariya basore ba 59 mu by'ukuri bo baze kwiga bari bamaze kwiga kandi bareba n'ibintu birimo kuba Uganda, Namibia, Ghana, Nigeria, Tanzania bareba hari ikintu cyanuza cya ari umuyaga inkubiri precise urakoze cyane inkubiri noneho nabo donc iyo ngiyo yari capital sociale kugira ngo bagire ikintu bageraho ariko ntago babishyize mu baturage kugira ngo turage ntago babicinyije muri rubanda byasigaye hagati y'abo bantu bari barize bafite ibyo bitekerezo bityaye niyo mpamvu uvuga ngo wowe ahantu so yaratuye mu Mutara ntamugezeho kuko doko ni abantu elite bari ba niyo mpamvu Kayibande yashoboye kumanipira cyangwa se akora kudeta ntuza utwa koko niba semana njyewe nawe na Mukamugema na ntuza na Nkuriza na Kazigaba turamutse twemeye ngo nkuza aratuyoboye noneho Kazigaba akamugura kudeta njye nawe na Mukamugema na Papa twabwirwa tukarwanya Kazigaba ni cyoka rero ko ntago twari Rwanda yari conscious nicyo bana basore bamuzanira ntago yari conscious ntago yumvaga yagiye mu Kigali exact ni Kigali ni nayo mpamvu hajyari mara kore kudeta uriya wamurezi wamushyize uri uziko Kayibanda gushyira wajyari mara mu gisirikare bahuri Nyamirambo akaba na basore baraho ngaho ukabona umusore wibwira ngo ati eh akamwivita iwabo bakagana akamushyira mu gisirikare my friend uziko ari buriya ari we mwizaniye mu kiganiro nakoranye na Mukamugema yavuze yuko rokritoma ni ukuvuga uwamukoresheje ikizamini n'imbonyi umutwa ariko ntiyigeze ayobora ku gihe cye ahubwo yayoboye ku gihe cya Kayibanda niwe wamwinjije mu gisirikare ku buryo bwemewe n'amategeko niwe wamukoresheje ikizamini data yarambwiye ati Habyarimana buriya yizwe mu gisirikare ntuza na Kayibanda ati Habyarimana yishe bene wacu urumva bamaze gonga nazo zarateye donc iri ntare bamaze gonga nabo barateye za 63 33 barateye 33 na 4 na 6 n'ibindi esere ibana buri arwaye intambara ikomeye cyane kandi of course yari mar ntago mutenga yari marwanira igihugu cye kuko yari amapeti igihugu cye urumva cyangwa kugira nagikure donc kugira ngo buno bukumo abanyarwanda bose bavumo nuko agomba kubaho bariya abantu bo twita airlines bo barana inyungu zabo keretse bavuze bati barana inyungu za rubanda inyungu za rubanda ni muri rubanda icyo Repubulika bivuze icyo demokarasi ivuze naho ibindi by the way Habyarimana ntuzana Kayibanda bapfuye iki wambwira ko Kagame na Bizimungu bapfuye iki wambwira ko Kagame na Kayibanda bapfuye iki ni inyungu zabo bwite voire politike ntibapfa ariko ntabwo bapfa inyungu z'umuturage ugira ngo Habyarimana yapfuye na Kayibanda ko yanze kuzana umukecuru wawe mu Mutara amazi impossible rero aho ngaho niho tumaze kuba rero ko abanyapolitike ibyo ngibyo batabikozwa wa munyarwanda ubwe ni ugomba kumenya ati ha kumbe ba bantu bacu nuko bameze
nubwo bakabirwanyiriza ubwo bakavarwanya bizukuri keretse nitigira kuri point yaho abanyarwanda ubwo umunyarwanda ubwo wa munyarwanda uvuga uti kubutegetse buva mu gutora kwe ko ashora afite pouvoir yo kuvana umutegetsi niho abanyarwanda tuzaba muri iyo kaverne urimo kuvuga hanga nkaba nashimira nsozereza nkaba nashimira ayinkuru Victoire Madame Victoire kubera ko uwo ni umugambi yihaye mu Rwanda kugira ngo akubwire abanyarwanda uramukunda cyane ndihagazeho mfite n'ibimenyetso ibyo ni ibyawe ntabyo nakora ibyawe ushyira abagabo mu kanwa kuba kandi madame mfite n'ibyo kuba kandi abanyarwanda kugira ngo bamenye ko ubutegetsi buva ku baturage kuba humura kuri humura buriya ngo ibyo ni bakora arimo ajya muri caverne ariko bashobora kumufata bugwate akagumayo nicyo twavugaga cyangwa akiyegereza abantu azi ko yabavanye muri caverne hanyuma noneho bakamuhitana hanyuma noneho umwijima ukomeza ugatamara hose birashoboka igishoboka ariko ibyo bitanga ishoboka reka nkwereke ko urabona ntuza wortese through amaze kwicwa bigenze gute muri South Africa donc ugomba kugira abantu babonye urumuri benshi ko benshi hari wowe hari Mukamugema hari Kazigaba hari Nkuriza ntuza ingabe utaragize icyaba nawe murahari urumva aramaze azigize abantu avana mu buvumo ubwo bakamuhitana nk'uko byari Imana yahitanye Kayibana cyangwa se Kayibana nawe yigaranzuye mbonye umutwa urumva kugira zamuka erega you see the problem ikibazo no ikibazo cya Afrika nuko duharira akazi reserite abo bantu tuvuga ngo nica ubwenge ngo bizi ni kandi ikibazo ikibazo gituruka niho umuzi w'ikibazo mu gihe umunyarwanda azumva ko cyangwa se umunyafurika azumva ko reserite nabo bafite inyungu zabo bagomba kurwana zo aho ngaho niho independence izagerwaho nawe ubundi iyo muvuga independence repubulika se repubulika by the way ibyo ugomba mu Rwanda ubanza code priest destitute sibyo zitangirwa akamenyetso ko guteranya cyangwa amazeru abiri 250 kubazaga usahana itangirwa ntago mpazi aho ngaho utuye mu Busuwisi wumva iyata iriya international air travel agency iyata iriya itanga kode z'indege ugasanga Rwanda air yagiye gushaka kode y'indege muri iyata donc ndakakwereka ko ibyo bita repubulika mu Rwanda niho kwafata ifoto ifoto yawe ukayishyira kuri screen kuri screen yawe wavuga laptop ukabona ifoto y'umwana wawe ariko buriya umwana wawe nyine bari ifoto nyine iri ku screen nyine iri kuri ecran igikoresha laptop igikoresha computer ni software donc ntabwo rero uri muri repubulika yubona mu Rwanda ni screen ni ra ariko software irani ku Rwanda iyo irwa iri hanze Azarira,
ibyisi migatebe gatoke ibyisi migatebe gatoke ndi mu gahinda ndi mu magorwa uranshungera ushinyagurira kubabara birababaza nyamara menya wa mugani ururi yabandi rugwizigamiye asaho wigihe useka zarira asaho wigihe Abashinyaguzi babaye benshi awamateka yaranye nibimyifatire ngashoberwa ngaseka mbabaye ukira bugacya ureba indembe ukareba hirya bamasikini bagutera ishozi ugafunga amarido y'umutima nyamara ntawumenya aho ejo ubusi yageze Zarira asawa wigire urira zaseka ibyisi migatebe gatoke ibyisi migatebe gatoke nasanze kamere ari renganya inegenyeya nizo zitenguma senine muri twe wafata ijambo ati naziritsa amahirwe ati naziritsa amahirwe aho wigihe seka zarira asawa wigiye urira zaseka ibyisi migatebe gatoke asawa wigiye uzawutariho uzibagirana ubuzira herezo ubuzira